natwe nk'abanyarwanda kazi dwanye inyungu zacu birandeba nawe birakureba kwese hamwe biratureba ku nyungu z'igihugu cyacu yego nibyo koko abari n'abategarugori nimuze muri RNC duharanire impinduka mu Rwanda ngiye kubaramutsa nshuti muteza amatwi raditahuka ivugira i Washington DC turi kuwa kane ni tariki ya 28 z'ukwezi kwa gatatu umwaka 2024 kuri mugoroba muri kumwe nanjye Serge Ndagizeye angira ngo mbanze bayikaze mwese mudukurikiye bite no muherereye turamutse abakunzi bacu cyane cyane ku by'umwari ko tubikora muri mu biganiro byacu bya buri gihe abari mu kaga abari mu karere k'ibiyaga bigari bugarijwe n'intambara za Kagame no gukomeza gushotora ibigo by'abaturanyi mwese arabari muri ako karere turabaramukije ku by'umwihariko kuko ubutumwa mu mwandika turabusoma ibiganiro byacu birangiye mu mutwandikira mutubwira nyine muti simwe muzabona iyo ngoma mputo zivuyeho turabazirikana mwese muri mu kaga muri mu bibazo ku by'umwihariko nyine ibyo murimo guterwa n'ubutegetsi bubi kuri mabona rero nje mu kiganiro ntabwo ndi njyenyine ndi kumwe na mukuru wanjye Jean Bosco Ngarama wo kuri radio RBB nawe mumenyereye kudukorana mu cyumweru hagati bikabineje kongera kubana nawe rero kuko iyo abonye umwanya aravuga ati reka tubane kandi kuko birafasha kugira ngo tugire analyse azunganirana mu bitekerezo bitandukanye yaba hano kuri Aditahuka no ku yandi maradiyo bikabineje kumwakira kuri mugoroba Jean Bosco Ngarama ikaze muri sozara dita ko zuri mugoroba murakoze cyane bwana Serge kuba mwantumiye kuri uyu mugoroba wo kuwa kane mu kiganiro kuri radio Itahuka kugira ngo tuganirize abanyarwanda muri rusange ndize rero ndashidikanya ko ikiganiro cyacu kiri bugende neza kandi nizeza abakurikiye radio Itahuka ko iza tuzakomeza kubagezaho amakuru n'ibiganiro bibanogeye muri rusange murakoze nakoze cyane ndagira ngo ngushimire kuko iyo tubanye iyo tuganiriye abanyarwanda bafite byinshi bunguka kandi biza mu bitekerezo byabo bavuga bati iriya ngingo uko mwayiganiriye ushimire kanaka ndagushimira cyane rero ku by'umugoroba kubateka ijisho rero kuri titre twavuze ikiganiro tugiye gukoraho ndagira ngo ingingo ya mbere niyo ngingo nyamukuru turebe Kagame mu ishusho ya Professor Dr. Damien Habumuremyi mu bakurikiye inkuru yasohotse ku gihe uyu munsi batwandikiyeho
abantu baribaza bati imitekerereze nk'iyi ngiyi y'abantu bitwa ko ari intiti abaprofeseri abadokteri bavuga yuko nta wundi wayobora u Rwanda nta wabishobora kugira ngo bishobore ubigomba kubanza kwegerezwa Kagame akakwigisha akavuga ibikwiye gukurikizwa kugira ngo u Rwanda Kagame yahanze ngo yongeye gusana ruzabashe gukomeza kuba u Rwanda iyi ni ingingo ya mbere turi butindeho gato bitewe n'uko bari mu gihugu baravuga bati dore icisha u Rwanda rero n'abanyarwanda naba bitwa ngo naba intelektuweli naba bitwa ngo n'abanyabwenge haba umuremyi n'umudokteri akaba n'umuprofeseri ndakeka ko kalifikasiyo ze cyangwa ubunararibonye bwe duhereye ku byo avana mu mashuri experience ye afite mu buzima iyo yahashye mu bumenyi yize yabaho yize cyangwa gishijwe yaba mu buzima bwe ugiye kubareba ku munza arusha gusanga arusha Kagame kure cyane mu bitekerezo no mu bwenge ariko nabyita ariko Kagame akaba afite wenda ubundi bwenge nawe yakuye ahandi ariko tugiye kureba mu miyoborere ntabwo Kagame twamuhaye imanda yo kutwica kuko mu bintu yavuze byinshi Kagame yakoze cyangwa akora ikintu yibagiwe ni ukutwica kudukubita amafuni kutuzirika kandoyi kudutorongereza kuturoga n'ibindi umwiryane byose yagiye avuga so Jean Bosco Ngarama niyo ngingo nifuza ko rwose uza gutindaho mu tuntu n'utundi turaza kureba amakuru avuga mu karere mwabonye yuko Nanga Corneille Nanga mu nama ya RDF 23 Kicanga avuga yuko Kongo bazayigira federale avuga yuko Goma vatombe avuga yuko Kinshasa baraje muri za katakatanga baraje doa muri makeya turaza kureba mu tuntu n'utundi ibitangazwa na Corneille Nanga na bagenzi be ariko nanone tukareba ku rubyiruko rwo muri PPRD n'iriya parti politique ya Joseph Kabila aho abantu bavuga bati no ça ne va pas abantu barimo kujya muri AFC cyangwa muri M23 n'abantu barimo guturuka muri PPRD qu'est-ce qui se passe muri PPRD turaza kureba ibivugwa kuri iyi mihanda ariko byose bijyanye n'intambara y'u Rwanda muri Est ya Congo utwo n'utuntu tundi rero tuza kureba mu ngingo ya kabiri tumaze kureba kuri ingingo ya mbere cyangwa se ndarama rero ntatinze inkuru nk'uko nayi nifuje ko ari wowe wayisesengura rwose ndagukurikira kugira ngo turebe uko twayiganira ni inkuru ndende ivuga ngo impamvu muzi zigaragaza ko gusimbura Perezida Kagame bitoroshye yanditswe na Professeur Damien Pierre Damien Habumuremyi uyu munsi tariki 28 nkaba nabaye ijambo mukatwinjiza kuri iyi nsanganyamatsiko ubwo njyewe ndagukurikiye ninumva ari aho n'intervena kugira ngo byumvikane neza ndaza kugenda ngusaba yuko nanjye nagira icyo mvuga ariko nkurikije analize zawe ushaka gukorera iyi nyandiko ku by'umwihariko ikaze mu kiganiro uhita ufata anteni dukomeza tuganira murakoze cyane bwana Serge kuri uyu mugoroba kuba mwantumiye nk'uko bisanzwe kugira ngo tuganirize abanyarwanda ku bijyanye rero ndatinze cyane n'iyi ngingo mushimye yuko twaheraho abariyo ndetse tunaganiraho ifite umutwe kugira ngo impamvu muzi zigaragaza ko gusimbura Perezida Kagame bitoroshye n'inyandiko yasohotse mu kinyamakuru igihe.com muri iyo nyandiko ikaba hasi ku mwisho bandikaho ngo ibiri muri iyi nyandiko ni ibitekerezo bya Professeur Docteur Habumuremyi Pierre Damien iyi nyandiko rero nk'uko mwanayiteguye muri iki kiganiro kugira ngo dushobore kuyiganirizaho abanyarwanda ni inyandiko iteye kwibaza cyane cyane ko mwari mumaze kubivuga ku muntu nka Pierre Damien Habumuremyi wabaye ministre w'intebe yabaje ndumva yarabaje no kuba ministre bo uwo yaba we wese ariko burya umuntu ufite PhD ni umuntu wo kubahwa kandi ni umuntu sosiyete aturukamo iyo ari yo yose igomba guhereza agaciro kuko PhD si ya buri wese kandi kugira ngo umuntu anayigereho burya birahenda hari n'abirihira ku giti cyabo ariko burya PhD ni diplome yubashwe kandi ihenda cyane ko zigira bake uretse ko hari n'abasigaye bagerageza gupirata ariko burya upirata urupapuro kugira ngo ubone uburyo uhembwa ariko nta muntu upirata ubwenge n'ubu cyangwa ubumenyi ntabwo bishoboka mwabivuze rero uyu mugabo nakurikiye amakuru cyane aba nka ministre w'intebe mu Rwanda n'igihe yafungwaga narakurikiranye ni umugabo w'umuhanga
umunyabwenge nta nubwo akuze rwose ndamye abo muremyi ntabwo akuze ngo tuvuge ati wenda hari umuntu agira no muzabukuru hakavuka ibibazo ntabwo buri abantu bose kwisiba ibibazo bivukira mu gihe kimwe ariko ndamye ntabwo ari mukuru nabonye yaravutse mu mwaka w'1961 no kuvuga ko afite imyaka nka 63-35 ndamye rero no umugabo ukomeye rwose wagombye kuba afasha rubanda ndavuga abanyarwanda muri rusange kugira ngo ababwiza ukuri cyangwa atanga inama y'uburyo ibintu bigomba kugenda cyangwa abe kwisonga mu bashobora gukemura ibyo bibazo bihari wabivuze rero ati ni umunyabwenge ndemeranwa nawe Serije ko Pierre Damien abo muremyi ari umunyabwenge ariko ikintu gikomeye mbona arusha abanyarwanda nuko iyo PhD ni nziza zigera bake arayifite ni umunyabwenge ariko akaba n'umunyabwoba ukomeye cyane mu gihugu mu mwaka w'2002 nigeze mbivuga naho mu kiganiro nigeze nya mu kiganiro cy'abaharanize uburenganzira bw'ikiremwa muntu siri kiganiro ni formation yari muri Saint-Paul yari yateguwe n'umuryango Riprodor cyangwa Ligue Rwandaise pour la promotion ya défense des droits de l'homme Ernesta haruvuga ko amajwi ari gucikagurika ubwo nabandi batubwira ariko ku ruhande rwanje ngenda mwumva neza ubwo nabandi mutubwire ndabona Grace na Gaga avuga ngo amajwi ari gucikagurika wabukomeje nka verifya kuri ndi ruhande nange nkumva komeza ninumva cika ndakubwira cyangwa bishaka kuba ari la Gaga wenyine ubifite ariko ndi muri kunyumva nange nkumva ndatekereza niko ntekereza ko byaba bi ubwo baratubwira bishaka guterwa na internet y'uwo ngo hari nibyo navugaga rero nigeze njya mu mahugurwa mwaka w'2002 mu kiganiro cyatanzwe na profeseri Gasimba ni umwarimu uzwi mu Rwanda uri Gasimba yaratwigisha rangije geze aravuga ati abanyapolitiki n'abanyabwoba bahuza imvugo imvugo rero ya Pierre Damien Habumuremyi profesa nge nabona rwose ni imvugo y'umunyabwoba noneho wakubitiraho kuba yarabaye umunyapolitiki bikaba ibindi uyu mugabo rero wabaye ministri w'intebe numuntu urwanda rwari rute abanyarwanda bari batezeho ko ashobora kugirira akamaro igihugu kimwe nuko ashobora gutanga ibitekerezo bishobora kubaka igihugu twamubonye nari muherutse nyuma yuko ava ku ministeri bw'intebe yaje gufungwa amara igihe muri gereza nkuru ya Kigali nyuma afunguwe twaje kubona hari inyandiko yasohoye igaragaza ngo kubijyanye n'ingengabitekerezo muri gereza abantu bibajije byinshi ariko ngiyewe ku giti cyanjye ibyo natekereje nanjye kuko narafunzwe yego sindi ku rwego rwe babyumve neza suko bashaka guteshuka ku magambo ariko iyo abantu bageze muri gereza uko hari n'abamuruta bakoze n'indi myanya iruti yiwe nabizimungu yarahafungiwe ntabwo Pierre Damien umuremyi aruta bizimungu bari abamisago barahafungiwe ntabwo ntekereza uko abo bose yabarushije kwiga cyangwa barusha ubumenyi abo wasohotse muri gereza yahise asohora inyandiko aza kuvuga ngo kubijyanye n'ingengabitekerezo ibe ikorerwa mu magereza nge rero nk'uwakurikiye ibyo yavuze cyangwa ibyabaye byose naratekereje ntese umuntu yafunzwe abafite kesi yamufunze byamufunze icyarwana nacyo no kurangiza igihano nyuma rero yavuyemo kabona ngo yasohoye ibintu byo gushimira umukuru w'igihugu gushimira umukuru w'igihugu se kubera abafunzwe akongera iby'ingengabitekerezo ntiwari muri misiyo y'akazi wagombye kuba mu nyandiko cyangwa mu byuvuga uvuga uti dore nderekana ubutumwa bw'akazi nari natumwemo raporo y'ubwo butumwa ngini yo ndi gushyikiriza abanyarwanda we rero ngo yerekanaga ingengabitekerezo n'ibyo ahuriyeyo ukabona mu by'ukuri ko asa n'utarufunze ahubwo yaba yarafite ibindi yari ari gukora ibyo reka simbitindeho cyane kugira ngo bita ndezorianta bigatuma ndakomeza ibijyanye n'intego cyangwa n'ingingo warutubwiye mu kanya ariko ibyo nabyo ni ngombwa ko tubisobanurira abakurikiye ikiganiro kugira ngo babyumve neza ko burya mu buzima habaho no kuvangirwa ndavuga kuvangirwa gushingiye cyane cyane mu kwifuza kuko uyu mugabo imyanya yakoze imyanya myiza bafite amahoteli hariya turabizi muri noru y'igihugu hari nawe yagiraga hoteli hafi ya Burera sinzi rimba ihoteli bavugaga nyuma ko yari ifite ibibazo nyuma bamuvuzeho n'ibintu by'imyenda n'ibindi ariko tuzi ko Pierre Damien Habumuremyi nk'umuntu wabaye ministre profesa n'umuntu utabayeho nabi ku buryo twavuga ko arajya kuvuga imvugo nk'izabampora iki cyangwa zo
kubita inkoro kugera gucinya inkoro kugera ngo abone uburyo aramuka abana abone umugati ndizera ko n'umuntu mukuru ashobora no kujya muri kaminuza akigisha ashobora no kwandika ibitabo yakora n'ibindi bintu ariko bishobora kumuhesha agaciro haba none n'ejo hazaza mu gihugu cy'u Rwanda inyandiko rero yavuze nyemerera comrade utararenga aho ngaho kuko ukomoje ku kintu kiri très important kandi tutapfa gusimbuka nyemerera wenda ntiwibagirwa aho rugeze umpe umunota umwe nkubaze nta kibazo ndamwibuka kuko twaramutabarije kuri radio abana umwana we uri mu bihugu by'Iburaya sinibuka igihugu arimo particularly ntabwo nzi igihugu arimo ashobora kuba ari mu Budage cyangwa handi yasohoye inyandiko kuri Facebook asohora inyandiko kuri za murandasi cyangwa social media ashimangira uburyo se arengana avuga ko se ifungwa rye n'ishuri rye bari bamaze guhagarika cyangwa bavuga yuko yananiwe kwishyura ligne de credit cyangwa amafaranga muri za Lamberi umwana we yumvikanye avuga ati data ararengana ati hari ibindi apfa na FPR sinshaka kubyinjiramo ariko kuko ukomoje kubyo yagiye kubwira Kagame na Nyiramongi agimara gusohoka muri gereza yasohotse nk'iminsi ibiri cyangwa uwo munsi bahita bamwambika muzana gutanga bira y'ingengabitekerezo iri mu magereza reka twemere ko nk'umudokteri nk'umuprofeseri wari uri muri gereza aho afungiwe hamwe n'abandi we yasanze nk'ubwo gufunga abantu bidahagije kuko babuilding ideoloji ingengabitekerezo abasha kubyidentifiye aravuga ati niba abantu bari bafunze ni ukugira ngo babagorere byitwa ko ziriya gereza n'igororwa bakujyanamo ariko we agaragaza akora icyo bita alerte kwa alerta guverinoma avuga ati hari ingengabitekerezo na ideoloji ikomeye cyane iri mu magereza aha rero twavuga tuti ubundi Kagame yarabivuze muri Jeune Afrique ashinja Neva ashinja Ndayishimiye ashinja Fachi ko bafite politike primitive y'ingengabitekerezo ishingiye ku moko ndetse na FDL noneho hamumenye iyo ideoloji yavuze ko muri gereza ntabwo twamenye neza abashaka kuvuga bayifite ariko tutagiye kugoragoza wabimbwira wowe ko yarafungiye muri gereza nkuru yo mu Rwanda aho bantu bafite ideoloji ushaka kuhita wimajina bari bo ko nibo buzuye amagereza mu Rwanda ngahita mbihuza n'imitekerereze ya Kagame yavuze muri Jeune Afrique avuga ati neva Fachi na FDL bafite imitekerereze iri primitive y'urwango ironda koko ndetse n'ibintu by'urwango bishingiye ku moko haba umuremyi abipimishije iki muri gereza kuko ajyayo yari agiye ku gihano kirebana n'amafaranga ya Lamberi ntabwo yari agiye gukora etide kuri ideoloji n'ingengabitekerezo mu magereza ariko bibaye ngombwa kubikomozaho yarakiriwe igitabo niba aragihaye Nyiramongi cya Kagame niho bazi neza aho icyo bazagikoresha ariko karakantu numva gadashaka gutambuka kuri ya Jean Bosco Ngarama murakoze cyane bwana Serije kunyuzuza kugira ngo wenda abakurikiye n'ikiganiro bashobore gusobanukirwa neza nyine biragoye kugira ngo umuntu abe yafunzwe n'icyaha kireba icyaha ubwacyo kiri ku ruhande noneho aze gusohora inyandiko ijyana n'ibyo yakoze muri gereza nibyo navuze nti wese yavugaga ko yari iyo nyandiko akora avuga ko yari mu butumwa bw'akazi ku buryo twavuga tuti yari ari kuranda konte cyangwa yari ari gutanga raporo ku bamutumye ni ikibazo gikomeye abanyapolitiki rero bo mu Rwanda bari hari Kigali kimwe n'abandi bantu ndetse abanyapolitiki abandi bantu bize injijuke ndagira ngo uyu munsi wa none nuko barebera muri iyo ndorerwamo inyandiko yakozwe na Pierre Damien Habumuremyi wahoze ari ministre w'intebe yagombye kugaragaza umuntu uwo ari we tukavuga tutese ni umunyapolitiki duhereye cyane niyo mpamvu nabigaruye kuri biriya yatangaje avuye muri gereza nk'umuntu wari uhanwe siwe muntu ukomeye sinawe wize kurusha abandi sinawe muntu wakoze imirimo ikomeye mu gihugu cyangwa agira igihugu akamaro kurusha abandi bageze muri gereza Bizimungu yari perezida wa Repubulika avuyemo nta raporo twabonye cyangwa ibitabo yanditse si ukuvuga ko Pierre Damien Habumuremyi nubwo Bizimungu adafite PhD si ukuvuga ko Bizimungu atize cyangwa atashobora kwandika ibyo rwose byo sinabihamya hari ibindi namushinja ariko ibyo ntibishoboka Musenyeri Misago tuzi ibibazo yahuye nabyo n'igihe yamazemo hari abo bombi bamaze igihe kiruti cya Damien Musenyeri Misago avuyemo nta bitabo yanditse nta n'ibindi yakoze nk'ibyo hari n'abandi natangaho urugero reka mpagarikira aho ngaho kugira ngo
wenda tujyane n'igihe. Ikindi nagerekaho nuko mbere yuko ninjira mu ibaruwa yanditse mu nyandiko yakoze mu gihe muri rusange kugira ngo bakurikirane basobanukirwe, nuko uyu mugabo iriya politiki ya ndi umunyarwanda yagiyeho muri kiriya gihe cye ku buryo abantu hari abamwita ngo ni pare wa ndi umunyarwanda cyangwa se ngo papa wa ndi umunyarwanda. Kandi politiki ya ndi umunyarwanda muri FPR nubwo yabaga yakubaye konsi na ya guverinoma bajya bavuga ko ikorera ataboneka ariko bikanyuzwa muri Habumuremyi, ndumva Habumuremyi ni umwe mu banyarwanda bacengeje iriya politiki ya ndi umunyarwanda mu gihugu. Iyo politiki ivuga iki? Iyo politiki ni ikintu gishaka kwambura uburenganzira umwenegihugu w'umunyarwanda, kimwereka ko atigeze aho umunyarwanda ko ahubwo FPR ahiziye ariho yabaye umunyarwanda. Ibyo turaza no kubibona mu nyandiko yiwe yanditseho ko yabishyizeho none avuga ko ngo igihugu cyazutse, hari uburyo yabivuze ngo igihugu ngo cyazutse ngo ari uko ngo FPR itangi ifashe ubutegetsi mu Rwanda. Ikintu cyandi umunyarwanda nacyo tuzi ko cyateye igikomere cyane cyane ndavuga ku bantu, ku batutsi barokotse genocide nyine yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 cyabaye igikomere ndetse no kubatoneka mu ruhe rwego. Iyo urebye nk'indirimbo uri musore wari rwose aho ari aruhukire mu mahoro ndamusabira rwose umugisha ku Mana Kizito Mihigo, mu ndirimbo ye yaririmbaga igisobanuro cy'urupfu yavugaga ngo ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu. Yashakaga kubwira Pierre Habumuremyi kimwe n'abangaba bazanye politiki ya ndi umunyarwanda bo bose, avuga ati mbere yuko muvuga ndi umunyarwanda mujye ureba ko uri umuntu ibindi bize nyuma. Icyo rero nakantu gato wenda nari nshatse kunyuraho keretse niba ari kiri uvuge kuri ndi umunyarwanda, ariko rwose uyu mugabo niwe rwose politiki ya ndi umunyarwanda yanyujijwemo ku buryo bayimwitiriraga yarayisasibirije mu Rwanda hose. Amakuru turayafite n'ibimenyetso bifatika de preuve turazifite, icyo nacyo ni ikintu tumuziho. Kuba rero uri profesa uri rwose umunyapolitiki ukomeye, dore ko avuga ko ari afite PhD ni profesa akaba ari impuguke mu bijyanye na politiki. Ngiyo ishusho y'abanyapolitiki bo mu Rwanda, niyo tugiye kureba umunyapolitiki ushobora kubwira abanyarwanda ko batigeze bitwa abanyarwanda ahubwo ko bagiye kuba abanyarwanda none. No muri iyi nyandiko harabaza kugaragaza yerekana ko abaperezida bane bayoboye u Rwanda ngo nta kintu bagezeho, uwakigezeho ni Kagame. Reka njye nakwinjira mu nyandiko nyirizina keretse nimba hari icyo ushaka kunyuzuzaho kugira ngo. Ntacyo nshaka kongeraho rwose, wabisobanuye birumvikana, injira mu nyandiko dukomeze. Bwana Serge rero kimwe n'abakurikiye ikiganiro muri rusange, navuze ko umutwe w'inyandiko witwa ngo impamvu muzi zigaragaza ko gusimbura Perezida Kagame bitoroshye. Muri iyi nyandiko yiwe ni inyandiko nyine nahise numva mbabaye mbonye iby'uyu umugabo yanditse ndebye na titre yize kera plutôt na titre afite mu bijyanye n'amasomo yize, nahise nibuka rya jambo Kagame yakunze gukoresha mu mwaka w'1996 kuzamura yari hagaritse muri za 2005 amaze kuba perezida. Kagame yakunze kumvikana avuga ngo injiji ziba mu bize. Icyo gihe rero nuko yafataga abantu bize akamutegeka ati kora iki kandi kinyuranye n'ubumenyi afite n'ibyo yize n'imitekerereze ye, yabona gikoze agunda akamutegeka ikindi yaza bamakana apfukamisha gakubita ati bo injiji ziba mu bize. Uyu munsi wa none rero ubona uko amateka mu by'ukuri atangiye kwisubiramo, ariko muri iriya nyandiko rero y'uyu mugabo nyine wa sesekaje cyangwa wamamaje wabaye umutsi wa politiki ya ndi umunyarwanda, harimo ikintu cya mbere yavuze ngo uko FPR na Kagame basanze u Rwanda bakanarurema, kurema mu rurimi rw'Igifaransa ni création cyangwa créer, uko barusanze baranarurema. Sinzi nimba bararemye ikintu kitari gisanzwe kibaho, nabwo harimo ikibazo cya contradiction ibyo turabirebaho. Hari ikindi yavuze ngo umurage perezida, umurage wa perezida Kagame azasigira abanyarwanda, ubu n'undi mutwe yatanze. Iwundi aravuga ngo imiterere ya perezida Kagame yatumye ashobora kuyobora neza abanyarwanda. Noneho mu gusoza aravuga ngo ibyo uzasimbura Paul Kagame agomba kuba yujuje. Tugeze rero ku byo azasimbura Kagame agomba kuba yujuje natangaje. Uyu mugabo w'inzobere ngo mu bya politiki rwose ni impuguke muri politiki uvuga ko usimbura Kagame utegeka ibyo agomba kuba yujuje,
ntarwego na rumwe rw'igihugu Pierre Damien abo muremyi ahagarariye natekereza mvuga ko wenda ni nk'umu bashinga amateka ngo ashyireho amategeko kugira ngo bavuga ati condition duhinduye amategeko runaka harimo na constitution uko babivugamo bavuge bati dushyizeho itegeko runaka se cyangwa n'iteko shinga duhinduye twemeje ko ugomba kuba perezida wa repubulika agomba kuba yujuje ibi n'ibi umuntu rero witwa profeseri impuguke we yashyizeho itegeko wenda wanaketseho ko ari iyindi nteko ishinga amategeko iri paralele n'imwe tuzi ihagarariye amashyaka mu gihugu cy'u Rwanda aha rero ndatinze cyane umbabarire Serge ndasa ndagaruka cyane kuri iyi baruwa kuko muri plutôt muri inyandiko yavuze ngo hakunze kumvikana imvugo y'uko u Rwanda ari igihugu gitongo gituwe n'abaturage bahuje umuco ibi ni ibintu yagarutseho yerekana asiga amavuta avuga igihugu cy'u Rwanda uko kimeze ariko hari utuntu tw'ingenzi nasurinyemo aravuga ngo kuba perezida w'u Rwanda rero abanyarwanda bakunze kuba perezida w'u Rwanda rero abanyarwanda bakunze bisaba umuntu mu dukuba aravuga ngo umugabo cyangwa umugore ufite umwihariko mwiza muri ayo mateka wagize akamaro kagaragara mu mateka ya politiki mu mibanire y'abantu n'ibihugu cyane cyane byampatsi ibihugu mu byo yakomeje avuga yavuze umuperezida ushobora kugera aho ashobora gutanga ubuzima bwe ndi gutaruka uwo niwe umuperezida abanyarwanda bashaka aravuga mu buryo bufatika bibaye ngombwa gusimbura perezida nk'uko bikorwa mu bindi bihugu cyane cyane ibyo muri Afurika ntihagire igihinduka kigaragara mu mibereho y'abaturage ngo bakaguma mu bukene no mu makimbirane n'umutekano muke bakaba insina ngufi ya bampatsi ibihugu ngo gusahura no kwikwizaho umutungo bikagwira mu butonesha n'ikene wabo abashobora gusimbura Perezida Kagame bakayobora u Rwanda bakora batyo ngo bakora batyo bakora ibyo bibi nyine ngo baboneka ku bwinshi noneho rero ya ngingo ya mbere navuze kugira ngo nze gusoma akantu k'ingenzi nabonyemo mbone gukoraho komanteri abakurikiye ikiganiro banyihanganire ni wa mutwe uvuga ngo uko Perezida Kagame uko FPR inkotanye na Perezida Kagame basanze u Rwanda bakarurema bavuze kwa perezida bayoboye igihugu bahereye kuri bariya bane bavuzwe mbere ariko ikintu gikomeye bavuzemo bavuze ngo icyaba bane bahuriyeho bose ni uko igihe bayoboraga u Rwanda rwabaye insina ngufi ku rwego rw'akarere rurimo muri Afurika no ku isi yose ngo icyo gihe ubumwe bw'abenegihugu bwabaye ingume ubukene n'imibereho mibi byafashwe nk'ubuzima busanzwe biremerwa ubukene n'imibereho mibi icyo gihe buno rero abanyarwanda ni ukuvuga ko ariho bakize ikindi yagarutseho n'utuntu duto n'interuro imwe imwe nagiye ntoramo yavuze ngo yavuze ku byanjye n'itonesha n'ubwicanyi aravuga ngo byabavuyemo ubuhunzi bw'igihe kinini cy'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi maze indunduro ibaze genocide yakorewe abatutsi bo mu 1994 ni ukuvuga ko mu gihe cya buriya butegetsi bwariho mbere ngo ubuhunzi niyo kintu mu byabaye bw'igihe kinini ubuno nta mpunzi ibaho kubwa Pierre Damien Habumuremyi ngiye impuguke muri politike mwarimu muri kaminuza dufite muri uyu munsi wa none abanyarwanda bakeneye ko yafasha kugera ngo igihugu cyiyubake aravuga ko impunzi zabayeho mu baperezida bane babanjije Kagame buno uyu munsi nta mpunzi ibaho ikindi akomeza avuga ngo impunzi zari zimaze imyaka 30 zikeneye gutaha ngo niyo mpamvu batashye nyine kubera kurambirwa ku ngingo ya kabiri rero kugira ngo nihute aravuga ngo umurage perezida wa Paul Kagame azasigira abanyarwanda mu byo yavuze ngo u Rwanda ruri mu bihugu bice bya Afurika bifite imiyoborere ishingiye ku muturage amahoro n'umutekano usesuye abaturage bunze ubumwe iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage byihuta ibikorwa remezo hose mu gihugu kandi bigezweho ikoranabuhanga rikataje abaturage bishimiye ubuyobozi bwabo n'inzego z'umutekano isuku muri byose no kurengera ibidukikije n'umubano mpuzamahanga ushingiye ku bwubahane no kugira ijambo uyu mugabo rwose Habumuremyi rwose nzi ko iki kiganiro abantu bariya bajya bacyumva aba no mu rugwiro baracyumva ngo ibyo mvuze byose reka mbirenzeho akantu ngo umubano mpuzamahanga ushingiye ku bwubahane no kugira ijambo Habumuremyi dogiteri ushobora kuba uri kunyumva nzi ko nimba tutari kunyumva uzumva iki kiganiro iyo uvuze ngo ubwubahane n'umubano mpuzamahanga uvuze ikihe gihugu ejo bundi biruta yari murangura yari yagiye gukora iki ubutumwa bw'akazi yarimo yari yajyanywe n'iki muvandimwe umupaka w'u Burundi ufunze kubera iki bwana Pierre Damien Habumuremyi ureba Kigali amaso ye ntagire ku mupaka cyangwa ku nkiko z'u Rwanda umupaka ufungiye iki muri Congo
inzira si nyabagendwa muri Congo kubera intambara mwashoje kuri Congo muri Congo umubano mpuzamahanga niba Damien Habumuremyi wumva ikinyarwanda cyangwa wumva amaradiyo cyangwa wumva amakuru cyangwa ugifite uburyo bwo kwitekerereza ku giti cyawe akanama karone gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi kateranyijwe ibyavuzwe na ambasaderi w'u Burundi muri Loni ibyavuzwe na ambasaderi wa Congo muri Loni ibyavuzwe na ambasaderi w'u Rwanda muri Loni ibyavuzwe na ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Loni reka ngarukiraho gahana Pierre Damien Habumuremyi najye kukita muzehe ntabwo umusaza urucyari umugabo nakuze ze cyane ubyo byavuzwe mu rurimi rw'icyongereza n'igifaransa nzikizo ndimizo mbuzumva muvandimwe ntabwo wumvisha ibibazo byavugiwemo nabo ambasaderi bose iyo umuntu avugira muri Conseil de Sécurité abavugira igihugu cye muvandimwe ibyo bintu nimba warabyumvishe ibi wanditse araho bihuriye n'ibyavuzwe reka nkomeze hari naho yavuze gukizere cyo kwaho mbere aho ngaho wende utarasimbuka sinzi niba wanyemerera nkagira icyo mavugaho nta kibazo mfite ibyo nateguye imbere yanjye urakoze cyane kuko narimo kureba hariya wari ugeze kuko aravuga ngo abaturage bunze ubumwe iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage yihuta ibikorwa remezo hose mu gihugu kandi bigezweho ikoranabuhanga rikataje abaturage bishimiye ubuyobozi bwabo n'inzego z'umutekano isuku muri byose no kurengera ibidukikije umubano mpuzamahanga ushingiye ku bwubahane no kugira ijambo hariya ni warutsindagiye cyane kuko ibibazo dufite mu karere warubisimangiye cyane ariko nanone tuduhere hariya ikintu cyitwa iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage kiriya ni zero rwose yavuga ati iterambere mu mufuka wa Kagame ubutunzi bwa Kagame n'agatsiko nabo muri FPR byari kumvikana ikintu cyitwa iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage amarira y'abaturage bataka turayazi ibiboko bakubitwa cyangwa uko batotezwa muri ibyo byose Kagame avuga ngo ni imibereho myiza yabo turabizi ni ikintu rero kigaragaza ko arabeshya nawe arabizi ikintu cy'ubumwe bw'abanyarwanda bwo biranangora uburyo nanda gipima wa mugani kuko ibiri mu mitima y'abanyarwanda bimenywa na ba nyirabyo sinzi ukuntu abipima wakamenya ko icyo kintu bagifite nanone wareba ngaha ku kintu cyitwa isuku muri byose no kurengera ibidukikije n'umubano mpuzamahanga isuku wenda ni politiki mpuzamahanga ni muzi neza ko amashyaka amwe y'ahandi Buraya agendera ku bintu by'isuku cyangwa by'ibidukikije kuri Kagame kubishyiramo rero n'amafaranga asaye nayo ngayo y'abanyamahanga ni kare nagira ngo nshimangire ko ubukene buri mu Rwanda bavuga ngo ubukungu busangira abanyarwanda kandi atari byo mwakomeza urakoze cyane Serije ari icyo yakomereje kukirwa ngo icyizere cyo kubaho mu banyarwanda kigeze ku myaka 70 igipimo cyiza cy'ubumwe bw'abanyarwanda kigeze kuri 97 izamuka ry'ubukungu mu mwaka riri ku mafaranga kuri 10% Habumuremyi wabaye minisitiri w'intebe ashobora kuba afite hoteli afite amashuri afite n'ibindi 10% umunyarwanda watangiye gushyira kurya imbwa kandi mu muco wa kinyarwanda imbwa ni imari hari ibihugu bifite uwo muco ariko umuco nyarwanda ntabwo twe tubona naho imbwa yaguye kuyihamba ubwayo byasabaga imihango ikomeye mu muco wa kinyarwanda wa kera keretse buno aho umuco ubonaho ko bawuteye ishoti Habumuremyi uvuga ngo 10% ryiyongera mu bukungu bw'abanyarwanda akurikije raporo y'inama y'umushyikirano yagaragaje abana 39% bagwingiye akurikije ibijyanye n'amazi meza mu gihugu no kunywa amazi meza nta amazi meza mu kinyarwanda bafite ejo hari ikiganiro nakoze kuri radio televiziyo RBB aho hari inkuru yari yasohotse mu kinyamakuru Umuseke ivuga ko ijerekani y'amazi iri kugura amafaranga 500 mu mujyi wa Rusizi kubera ngo hari ahantu igihomo cyatwaraga amazi cyatobotse ngo amazi yarazamutse ku buryo abona umugabo agasibundi amafaranga 500 maze igihe dukora ikiganiro cyikwira ditahuka mu bukene n'imibereho mibi y'abaturage gitamuka buri cyumweru aho twagaragaje uburyo mu gihugu amazi ari ikibazo muri za nko mu karere ka Kamonyi niko nkunze gukora reference ijerekana n'amafaranga 300 bari kuzaniye barizanye n'igare waba wagiye kwivomera 150 cyangwa 200
ibyo bintu byose rero wareba no mu giturage amwe bavuga ngo begereje abaturage amazi aho umuturage usanga bamwegereje ibikorwa remezo ariko ntabwo bamwegereje ubushobozi leta ndabizi muri ya myaka 2003 mu Rwanda niragiye participa mu bintu nk'ibyo ngibyo ariko hemezwaga ko politiki yari iho icyo gihe yo kwegereza abaturage cyangwa ibikorwa remezo yari yo kuvuga ko ari ukugira ngo biteze imbere ariko byaje guhinduka icyo gihe bavugaga ko abaturage nimba ari ivomo babahaye ari ivomo babahaye hajyaho komite y'ivomo none iyo komite bakajya bagenda udufaranga bagenda ku kwezi nk'amafaranga 23,450 bitewe n'ubushobozi kugira ngo igihe hazavuka ikibazo babone uburyo barepara ntibategereze ko ikibazo kivuka kugira ngo bashake amafaranga nyuma ariko byaje guhinduka amazi yabaye business y'ubwo ya guverinoma ijerekani mu giturage cyo mu cyaro aho dukomoka ugasanga 30 ijerekani umwana agomba kujya kwishura karabye agomba kumesa imyenda y'ishuri abana bagomba gukara abana bagomba kunywa amazi meza bagomba kujya ibyo bizagerwa gute uko ikintu cy'ambere mu majyambere y'igihugu na amazi kuko amazi byanze mu buzima bizagorana uko muzagira ikibazo cyo kujya kuvura inzoka n'izindi ndwara zituruka ku kunywa amazi mabi siri tunahereye ku nzoka aho rero nimba umuturage agurishwa ijerekani amafaranga 30 hari abakecuru ba mu giturage bamwe hari n'abandi usanga barwaye amavunja nta mwaye n'ubukene amavunja ni signe de pauvreté y'ubukene azabona ate amafaranga 30 ajya kugura ijerekani cyangwa umwana agenda akarabye mu maso ajya ku ishuri kandi nawe adashobora kubona n'umunyu umunyu nicyo kintu cya mbere burya abantu bacungiraho ibyo bitarimo amavuta ntacyo bitwaye ariko ushobora gusoroma imishogoro n'izindi mboga ziye dodo ushobora gusoroma isombe bakarisekura bagashyira mu nkono umunyu niwo wa mbere iby'amavuta biza nyuma hari n'ababaho kamara umwanya mukabatari y'amavuta ariko ibyo byose kugira ngo ubone mbere y'umunyu hagomba amazi kugira ngo ubone uburyo ukora bya bindi uzabiteka gute se nta mazi nta mafaranga yo kugura amazi abantu benshi rero bafite buriya mu Rwanda ibikorwa remezo byitwa amazi za bonne fontaine aho ngaho ziruzuye ariko bajya kwivomera mu bishanga no mu mazi ashoka niyo mpamvu mubona ikibazo cya kugwingira ikibazo cy'imirire gikomeza kubona ingume mu Rwanda kuko leta yabeshya abaturage ko ibahaye amazi nabo bayibeshya yuko bayishimira bakomeza kwiyobokera ibishanga n'ahandi bavomaga reka nkomeze nono hari aho yavuze ngo u Rwanda n'igihugu kiri mu bihugu 10 bya mbere ku isi bitekanye ku isi ngo rukaba igihugu cya mbere ku isi gifite umubare munini w'abagore mu nteko ishinga amategeko ngo bangana na 61%. Uyu musaza si n'umusaza uyu mugabo rwose na sinzi nimba aramwita n'agatangaza cyangwa naringe kuvuga ngo nagahomera mu ngo ntibijya bivugwa ngo ni igihugu kimwe muri Afurika kitabamo nyakatsi kandi gifite ingo zirenga 70% zituye neza kandi heza aho izo ngo zifite amazi ari kuri 82%, naho ingo zifite amashanyarazi ni 75%. Rwose ministre w'intebe uvuga kuri impuguke muri politiki urabeshya amazi 80% uhamagare none ubu turi kuvugana turi gutambutsa ikiganiro uhamagare mu mugi wa Rusizi ijerekani ni 500 ugahamagare mu karere ka Kamonyi hose bimaze imyaka irenga 3 ngenda kurikira information ndazibona ijerekani ni 350 uhamagaye no mu tundi turere tw'igihugu nusanga hari ahamake ijerekani y'amazi igura amafaranga 30 ahamake 30 ketse bikabije wenda byari 20 ko ni 30 none umbwire ubushobozi umunyarwanda afite bwo kugura ayo mazi muvuga ko mwohereje abaturage mu baha amazi ariko ntabwo ari byo mwabahaye infrastructure naho bagiye batanga amazi ministre akaza kuyataha yagenda akayitazima ubu bikaba byaramezeho n'ibyatsi ariko abayobozi batanga raporo bavuga ko bafite amazi kubera ibyo bitiyo bihatabye ariko nta mazi asohokamo n'urumaroma abaturage bakomeje kwivomera ibinamba ariko yamati yahagaze ahandi nta bushobozi bafite bwo kugura reka nikomereze rero imibare nk'iyi bajye bayitanga muri FMI no muri za Banque Mondiale twe ntayo dukeneye ngo 75% y'amashanyarazi umuntu yajya kurya imbwa afite amafaranga yo kujya kugura amashanyarazi ubu umugabo rero ashobora kuba byibuka yabona yakuriye kubera agiye mu ishuri yabona PhD byamukwa mwanya n'iki za ara yagiye yiga za Wagadugu n'ahandi mu bindi bihugu byo hanze yabona akoresha wa mu itoilette umuntu ifite siège umuntu yicaraho agakeka ko abandi bose ariko bimeze ntibishoboka ntabwo bishoboka abantu bose ntibareshye 75% by'amashanyarazi u Rwanda ni ya Singapore bahoze bajya bavuga hari ikindi kibazo rero bakomezaho binakomeye tujye tubwira kuri iki kiganiro baravuga ngo ni igihugu cya kabiri muri Afurika cyorohereza ishoramari imihanda ya kaburimbo myiza kandi icaniwe ni 88
ingo zituze telefoni ni 78 mugiye kwishyura nakoreshejwe ikoranabuhanga ni 99%. Ngewe njya nibaza aba tegetse bo mu Rwanda bigeze hari raporo bavuga ko ari 20% ngo bagendane uburwayi bwo mu mutwe. Birashoboka nta uburwayi bwo mu mutwe bwagenewe rubanda rugufi, twese turemye kimwe kurushanya ubumenyi, byo ni ibisanzwe. Ariko ari nibyo Serge yari yatangiriye wavuga kare, ndagira ngo mbabwire ko no mu bantu babahanga cyane cyane babajeni wagiye ubona bagiye babaho bakomeye cyane bavugwa mu mateka bashatse cyangwa bavumbuye ibintu bikomeye, usanga kenshi barabikoraga ariko yikundira hakayoga imfu bagiye bapfa n'imfumbi. Ntabwo ari ukuvuga rero yuko ari bo bantu nk'abo babajeni nk'abo bagiye bo, hari ibyo bazi bavumbuye ndabyemera, ariko mu bijyanye n'imibereho nabwo kenshi wasangaga abenshi nagiye numva uburyo bagiye barangiza cyangwa uburyo babanaga n'abantu wabonaga harimo tubazo. Ubumenyi rero n'imibanire n'abantu ni ibintu bibiri bitandukanye. Damien Habumuremyi ashobora kugira ubumenyi ariko ku bijyanye n'imibanire n'abantu ntabishobore. Aha nko ku kinyoma mbona FPR yamwanduje cyo kuvuga ko ingo zo mu Rwanda zituze telefoni ari 78%. Ubwo ni ukuvuga ko n'aba bakecuru n'abamwe barwaye amavunja n'aba bandi barwaye bwaki n'abamwe bagwingiye, ubwo bose ni ukuvuga ko telefoni bazitunze bose kandi nta n'ikibazo bafite byo kuzishyuza. Noneho ngo kwishyura 99%. Yewe narumiwe. Na hano mba muri iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biragorana, nta wakuzuza 100% kwishyura ukoresheje ikoranabuhanga. Hari abenshi babona bibacanga cyane cyane nk'abantu baba baravuye muri Afurika cyangwa mu bindi bihugu bitandukanye byo ku isi afite atanabizi, ku buryo bisaba ko afata amafaranga ya kashi akaba ari yajya kwishyura. Ibiro byo kwitwaza ngo u Rwanda 99% kwishyura ni ukuvuga ko rwaba ruri ku rwego rurutu rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu, ugasanga u Rwanda nkurikije uko aruvuga muri iyi nyandiko cyaba ari igihugu giteretse mu kirere kitari kuri buriya butaka tuzi cyangwa kuri iriya superifisi tuzi, cyangwa se gifite iyo superifisi ariko iri mu kirere cyangwa iri ahandi itari aho tuvuka. Aha rero akomeza avuga ngo u Rwanda ni igihugu ntangarugero mu kurengera ibidukikije, igihugu cyita ku bantu, inzu n'imidugudu y'icyitekerezo byinshi. Reka ibisimbitindeho kugira ngo ngere ku musozo, ndatinda kuri iyi ngingo kuko nagenda gisobanuraho byinshi. Akanyuma aravuga ngo imiterere ya Perezida Kagame yatumye ashobora kuyobora neza u Rwanda, nicyo ngira ngo nsohorezeho. Aravuga ngo icya mbere ni ukuba yayoboye urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, kuba Abanyarwanda bamwibonamo kubera gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge yaranzwe no kutihorera, kuvanga ingabo, gusangira ubuyobozi, uburezi kuri bose, kurengera no guha ijambo abagore n'urubyiruko, politiki idaheza no kwisungana mu kwivuza, bafite kuba afite igitinyiro nabyo yabishyizeho, kuvugisha ukuri, kwanga akarengane, kuba ashobora kugira inama no guhana uwo ari we wese. Habumuremyi nawe akaba ari mu bahanwe ari minisitiri w'intebe, arashimira Kagame uko yamufunze. Nabwo bura nimba nengeye kubyitwa ubutwari n'ubugwari budasanzwe kuba wemera umuntu wagufunze akurenganya ukavuga ko ari ubutwari yari afite, bivuga ko icyaha cyamuhamye nta karengane karimo. Icya nyuma rero yavuze ngo ibyo uzasimbura Kagame agomba kuba yujuje. Aravuga ngo kubisabwa n'inteko ishinga n'itegeko nshinga n'andi mategeko, hakwiyongeraho kuba yaragize uruhare rwiza mu mateka n'imiyoborere y'u Rwanda kuva mu 90 kuba mu mikorere, imigirire n'imitekerereze yagaragaramo, gushyira imbere no gushyigikira ubumwe bw'Abanyarwanda no gukunda igihugu, kuba afite ubumenyi, ubushobozi n'uburambe byamufasha guhagarara no kuvuga rikumvikana ku rwego rw'akarere, Afurika n'urwego mpuzamahanga. Agomba kandi kubagaragaza ubutwari bwo kudatinya no gukoresha ukuri, gufata ibyemezo bikomeye ku nyungu z'abaturage bose, kwita ku nzego zose z'igihugu muri rusange, kwemera kugirwa inama n'umuryango FPR Inkotanyi na Perezida Paul Kagame nk'inararibonye kandi wayoboye neza uyu mugabo. Nahisemo nayo ko ngiye gusoza, aha niho nsohoreje. Reka si ndinde cyane nuko ako yongeyeho nuko yavuze ngo gusimbura Perezida Paul Kagame birashoboka, ariko kugeza ku rwego rwo kwemeza Abanyarwanda n'amahanga ku yindi ntera y'impinduramatwara idasanzwe y'iterambere ry'u Rwanda, ubuyobozi bw'igitinyiro wubahwa kandi ukundwa n'ibyiciro bitandukanye bishyiramo gaciro, ibyo ntibyashoborwa n'umuntu usanzwe kandi ubonetse uwo ari we wese. Do ni ukuvuga ko mu gusoza muri konkiziyo wa mu profesa dufite ufite PhD nyine yavuze ko ukurikije muri make ukurikije uko Kagame wari we n'ibyo akora
kubona umusimbura ntago bishoboka mu Rwanda. Ku mahitamo rero y'uyu mugabo Pierre Damien Habumuremyi mu gusoza inyandiko ye ngo ni impuguke muri politiki yavuze ko nta muntu yabona wasimbura Kagame mu Rwanda n'umwe biba bije bisenya ibyo yavuze cyaharuguru. Ariko akantu gakomeye nabwo kandi yaravuze. Yavuze ko ngo umukandida ugomba kuyobora umuntu ugomba kuyobora perezida gusimbura perezida Kagame. Agomba kuba ari umuntu wemera kugirwa inama n'umuryango wa FPR inkotanyi na perezida Kagame. Icyo ni ikintu gikomeye. Wapfuye yarihuse. Ni umuntu ugomba kuba yemera kugirwa inama na FPR inkotanyi na perezida Kagame. Bavandimwe hari gihe kizajya kigera wenda nuko ndi guseka ariko ndaseka mu bikomeye mu gusoza akavuga yuko uwo ntawe yabona wamusimbura nyuma yo gusiga amavuta ibyavuzwe byose ibyo yavuze byose haruguru bijyanye nuko yerekana ko ubutegetsi bwa perezida Kagame bwaturutse gusa naho bwaturutse mu ijuru ibyo yavuze rero byose kugira ngo nkorerezime aravuga uko basanze u Rwanda yavuze uko ngo barusanze nyine mu manegeka ko abayobora u Rwanda baba abantu batavuga ngo amahanga yibumve mbese umurage wa perezida Kagame nawe azasigira abanyarwanda yavuze biriya byama byuko abaturage babayeho neza bazi kwishyurira bakoresheje ikoranabuhanga abaturage ko bafite imibereho ubukungu bwazamutse mu gihugu byinshi byinshi ubuvuzi za mitiwele n'ibindi noneho ku miterere ya Kagame yatumye ashobora kuyobora abanyarwanda nabyo babivuze kuba ngo yarayoboye intambara yo guhagarika genocide muri za kondisiyo yavuga z'abamuntu uzasimbura Kagame we yavuze Kagame yakoze contradiction y'ibyo Kagame yivugiye Kagame yavuze ko ngo azasimburwa n'umugore Habumuremyi yavuze ko Kagame agomba gusimurwa Kagame yavuze umugore ukiri mutoya yavuze umugore ubwa mbere ubwa kabiri yavuga umuntu ukiri muto utaregeje imyaka 50 Habumuremyi yavuze yuko ari umuntu nyine warwanye urugamba urwo guhagarika genocide mbere ya 90 niko bavuga muri inyandiko ye we bivuga uko ari umugabo kuzi ibyo rero nabyo nkaba mbona ari contradictoire ariko rero mu gusoza wenda Serge ashobora kuza kugira icyo ambaza wenda ku bitekerezo natanze mu gusoza mpereye ku byavuzwe muri inyandiko y'uyu mugabo Pierre Damien Habumuremyi nsanga abanyapolitiki b'u Rwanda batagombye kurushaho kuba abagaragu cyane kurusha kuba abagaragu b'umuntu cyangwa kuba abagaragu ba perezida Kagame kurusha ko bagombye kuba abagaragu b'igihugu cy'u Rwanda kuko ndabivuga mpereye ko ibyo dukora cyangwa ibyo twakoze ku bijyanye na politiki cyangwa imiyoborere y'igihugu cy'u Rwanda tuzabibazwa n'amateka y'igihugu cyangwa se abanyarwanda bazadukoraho reference nk'uko tujya tureba mu mateka y'u Rwanda tukavuga tuti muri za 59 Kigeli umwami Rudahigwa yakoze ibi Rudahigwa hari ibintu bavuga yakoze nk'ibira byo gukuraho ubuhake hari biriya byo guca voilà byo guca ubuhake hari ikindi kintu nka iyo ugiye nko kwiza revolution usanga hari abantu baharaniye revolution kugira ngo u Rwanda rwigenge abo tubavuga mu mateka ntitubazi ntitubazi kubabona gutya face to face ariko tubavuga mu mateka hari benshi rero no mu ndirimbo yubahiriza igihugu ya mbere yahimbwe mu 1932 yavugaga ati nshimiye abarwanashyaka bazanye repubulika idahinyuka nyuma rero nubwo mu Rwanda bavuga ko amateka basa nabo bayateye ishoti ku Rwanda nta mateka rufite ngo yera mu 1994 hari nayo mu 1994 bajya bavuga bati Rwigema ni intwari yakoze ibi nibi bakavuga n'abandi bashyizeho na liste y'intwari ngarutse rero kuri abandi bagiye babaho nyuma yabangaba uko nihajyaho n'ubundi butegetsi ari ubwo buzagira icyo buvuga ku bijyanye n'intwari zabanjirije ayo mateka yose wenda butitaye kubo busimbuye cyangwa burebye ku myaka yose u Rwanda rugiye muri independence cyangwa u Rwanda rwise u Rwanda hari ibyo bazandika nkaba ntekereza rero ko iyo urebye umuntu nka Pierre Damien Habumuremyi wa ufite diplome y'ikirenga impamyabushobozi y'ikirenga impuguke muri politiki ushobora gutinyuka kandika ibintu nk'ibi by'urukoza soni ibintu bigambiriye gusiga umuntu witwa Paul Kagame irangi adafite rimuhereza ububasha adafite
nimubwira ko ngo yahagaritse genocide kandi ntabwo ari we wayihagaritse ahubwo ibyo avuga ni ikinyoma. Kagame se yahagaritse genocide wumvishe he? Nuyuhe mujyi wo mu Rwanda muri FPR wigeze wumva Kagame ingabo yari ayoboye arizo zawufashe? Ntawo. Kagame iyo bana ri guserebura kuri uwo munsi wa none by'insinzi n'ibindi hari ubwo berekana umwobo yabagamo indake yabagamo hariya imusha. None se ubutware ni ukuba mu mwobo? Mese kuba mu mwobo waba uri mu mwobo ugafata igihugu cyangwa ubwo butware bwawe bwo kuyobora urugamba sinzi za gisirikare ariko Jove bien aho kuvuga ngo guhagarika genocide? Nonese wayihagaritse uri mu mwobo iyo genocide yari iri hehe? Nyesanga rero bashatse no kuvuga ibyo byo guhagarika genocide nubwo ngibyo bajya bavuga gutyo nge ntabyemera byagombye kwitirirwa systeme bakavuga bati ingabo za APR zahagaritse genocide nibyo bagombaga kuvuga. Kuvuga rero ku muntu abumuremyi nawe akababyuririraho uyu munsi wa none nk'umuteruzi w'ibibindi ati Kagame akamusiga amavuta ndetse agasiga amavuta ibiri mu butegetsi bw'u Rwanda yerekana ko abaturage babayeho neza ko bari ku rwego rwo hejuru baruta n'ab'ibihugu bikize. Ku muntu utazi u Rwanda wenda bivuze muri rurimi rw'Igifaransa cyangwa Icyongereza bibwira abanyamahanga bahita bavuga ati tubonye agahugu keza twazajya kwiberamo. Yageze naho avuga ku kintu kijya bajya bavugaho kikantera kikasigira inkovu ikintu kijyanye no kuvuga ngo Kagame ngo ubutegetsi bwariho ngo impunzi z'abazi imyaka 30 z'abatutsi abe umuremyi muri 94 abantu bahungutse baje hahungutse bangahe? U Rwanda rufite impunzi zikubye inshuro n'inshuro izari ziri mu Rwanda FPR ubwo yatangizaga urugamba mu 90. Icyo gihe rero nimba haba umuremyi adashobora kureba ngo abone aho ngaho ni ukuvuga ko ari impumyi. Ngize amahirwe mbona ushyizeho ni foto yambaye rineti nagombye gutekereza ko wenda yaba areba kure kugira ngo ashobore kubona ibibazo by'u Rwanda cyangwa abone ibyatambutse mu myaka 30 ishize ashobore kugeranya situation ebyiri nta marangamutima agendeyeho kuko impunzi u Rwanda rufite ku munsi wa none zikubye n'inshuro 50 zizari ziriho mu mpunzi zo mu za mbere ya 91. Icyo rero akaba ari ikintu mbona mu by'ukuri cyo kugaya ku muntu tuvuga ko ari umuntu w'umunyabwenge cyangwa ari umuntu ujijutse mu gihugu cy'u Rwanda. Noneho gusoza aho asoza ko twavuze kuri byinshi avuga ko nta muntu wasimbura Perezida Kagame cyangwa se avuga ko ngo ahereye ku mategeko Itegeko Nshinga ibyo riteganya ngo hari ibindi ngo yagombye gusaba ngo byo bigomba kwiyongeramo ari byo biravuga abantu babaye muri FPR nageraga ngo mubwire ko yaza kuba wenda ari umuntu wize politiki ariko akaba akora za analize cyangwa atanga ibitekerezo byiza bishobora kubaka u Rwanda cyangwa guhuza abanyarwanda ntabwo yagombye kugira parti pris cyangwa kugira uruhande abogamiyemo rwo kuvuga ko ngo umuntu uzayobora u Rwanda agomba kuba yemera inama za FPR n'iza Kagame. Ntabwo ari byo haba umuremyi mu munyagitugu ahubwo ngasanga haba umuremyi muri politiki y'u Rwanda ari nka ya rwa rumafu mu ngano kuko ashobora kuba scandale politique ishobora guteza ibibazo uko ibintu nka biriya yo bivuzwe. Njye mbifata nka kwa kundi bajya bafata ijambo rya Leo Mugesera yavuze ntawe ritandukaniye n'iri rya Habumuremyi cyane ko mbona baturuka hamwe. Mugesera buraya ari umuntu w'umunyabwenge nubwo atari afite PhD ariko naganiriye n'umuntu wigishijwe bo muri Mugesera yigishije inyakinama muri universite yarambwira ngo muri Gesera yari asaga n'umuntu wiyubashye avuye kwiga mu mahanga yari yize za Canada cyangwa ye mu bihugu by'u Burayi mwana we akayabwira abari banyeshuri ati njye ntimukajya munyita profesa mujye munyita mwigisha mu Kinyarwanda cyane ko urabona muri universite y'inyakinama bigishaga ibintu by'indimi. None rero bareba ubumenyi abanyeshuri bamuherezaga uwo bimbwiraga n'umugabo mukuru nawe akambwira ati byaranadutangaje mu Gesera avuze iriya disikuru nubwo bayinterprese ku bundi buryo ariko ni disikuru yari kakaye. Uyu munsi wa none rero kuba Pierre Damien Habumuremyi nawe yasubiramo ibintu nka biriya akavuga n'ibintu biri contraire cyangwa binyuranije n'itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko ndetse akaba nk'umuntu uhubwo utarize na secondaire ushobora gutekereza ko ashobora gushyiraho no ashobora kuvuga ngo ategetse ngo nyuma y'ibiri ku itegeko nshinga ayongereyeho yibye wakwibaza ati ese Habumuremyi ni bubasha ki ni muntu ki ni ubasha cyafite mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo ashobora kuvuga ibintu nka biriya yongera ngo kubijyanye n'Itegeko Nshinga kimwe uhereye no kuri ubwo bumenyi gushyiraho nka commentaire ngo umuntu akerekana ko neza umuntu ugomba kuyobora u Rwanda agomba kuba avuye muri FPR ko yavuze ngo agomba kuba
yemera kugirwa inama na FPL na Kagame bivuga ko ari bambure wa FPL akaba ari umugabo rero ngewe mbona nk'umugabo udafite rwose mu mutwe wiwe demokarasi utafite mu mutwe wiwe ikintu kijyanye nuko ya no guharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu nshingiye kuri iyi nyandiko aho iyi nyandiko ye nkabangiye nayifata nka zira zose zaba mugesera n'izindi zigambiriye gusubiza abanyarwanda inyuma no mwicura burindi ahubwo akaba adateganya ko umunyandiko ye nyimereye kubyo nabonye ngamo nari umuntu utifuriza urwanda amahoro cyangwa udateganya ku rwanda rwatera imbere Serije reka dekera aho murakoze reka ijambo ni ryanyu Jean Bosco Ngarama urakoze ku busesenguzi ukoze kuri iyi nyandiko ni inyandiko iteye ikibazo nko kubivuga nubwo barangiza bavuga ngo nkuko inkuru ivuga ngo ibikwiye muri iyi nyandiko ni ibitekerezo bwite by'umwanditsi Professeur Dr Pierre Damien Umuremyi impuguke muri politiki okay reka twemere ko twemera freedom speech twemera uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo twemera uburenganzira bwo itangazamakuru rikora akazi karyo ibyo byo ndabyemera ariko nanone ikibazo gihari ubu nta wakwandika inyandiko ivuguruza iyi ngiyi ngo wabashe kuyitambutsa uramutse nk'ibivuze umbwiye ubihaye igihe point.com ngo nimupubliye iyi nyandiko ntabwo babikora kubera ko ubutegetsi ntabwo bwabyemera uwo munyamakuru yatotezwa yakwicwa yaburirwa irengero n'ibindi bijyanye nabyo muri sosiyete twifuza uyu munsi cyangwa muri mu gihugu cyiza twifuza uyu munsi umuco wo guha abantu ijambo ni mwiza umuco wo kureka umuntu akavuga icyo ateza ni mwiza ariko nanone iyo bije muri education uko twabyize uko nabyize uko bambwiye hari aho bavuga bati niba ubona nta adding value ushyiraho ikintu cy'agaciro wongera ku byavuzwe biba byiza iyo wicecekeye hamwe umuremyi byari kuba byiza iyo wicecekeye urugendo rwe rwo kuba minisitiri w'intebe yararukoze ibyo bamuvugaho birahagije ariko inyandiko nk'iyi ije muri periode nk'iyi ni ukoza Kagame ni ukumusingiza azi neza yuko nta n'amatora ari mu Rwanda ahaba yemewe ntabwo twavuga ko u Rwanda ari igihugu kigendera kuri demokarasi ntabwo twava ku Rwanda ari igihugu kigendera ku mashyaka menshi hari akantu nabonye ejo bundi nkeka ko wakabonye cyangwa abandi mwakabonye hari ikiganiro cyaciye kuri imwe kuri cano imwe mu Rwanda ndakeka ari umuseke uriya munyamakuru Theo ari kumwe na Robert Mugabe n'abandi Robert Mugabe avuga ati njyewe ngiye kurani ngiye kwiyamamaza ati peri ntabwo yantsinda za pesi ntabwo zantsinda avuga ati ari amashyaka ari hariya ari muri coalition ya FPL ati nta shyaka rimwe ryantsinda uwo ni umujournalist uvuga ati njyewe ndamutse nshatse kwiyamamaza nta shyaka rimwe ryantsinda mu Rwanda amashyaka amaze imyaka irenga 30 wasubiza amaso ukavuga uti none se haba umuremyi ni igitekerezo cye bwite nk'uko inkuru ibivuga ariko iki si igitekerezo cye bwite ahubwo gifite icyo kigamije hari uwanyandikiye ahangaha ngo ni byiza ko tubiganiraho ngo ariko ngo tumenye ko muri Rwanda abantu bavuga ibyo batemera mu mitima yabo aho niho dufite ikibazo rero abantu muri chat mwandika ibitekerezo byanyu kugira ngo tubireme kubera iki ngomba kuba Serge ugaragara gutya mureba ariko nkagira n'undi Serge wo mu mutima nkagira Serge wo ku rurimi nkagira ba Serge bangaye baba muntu umwe batandukanye bafite karakteri zitandukanye umuntu aranyandikiye kuri WhatsApp ati nibyo ibyo muvuga nibyo ariko bira binavuga nawe ntabwo abyemera kuki abikora aho niho dufite umuco rero tugomba guhindura kandi ntabwo ari habo muremyi wenyine nabonye wa mungu hano abyandika bivuga ntabwo ari habo muremyi wenyine tuvuga iyi nyandiko ikwiye kutubera urumuri twese tukavuga tutari ku bundi umuco nyarwanda guhacirizwa gucinya inkoro muri sosiyete nk'iriya tuzakomeza kubana nabyo kugeza ryari iteka ryose kuko nanjye ndabyemera ko biriya bintu bavuga ntabwo abyemera iyo ubona ukuntu abidoda bimanura wavuga uti haba umuremyi abantu bose mu Rwanda nta n'umushoboye ni Kagame wenyine ushoboye ubivuze neza rwose uti umuntu unakomoza agasa nk'uvuguruza itegeko nshinga icyo rivuga
kuvuga ko umuntu uzajya ngomba kujya agirwa inama na Kagame cyangwa ishyaka FPR ubwo nuvuga ko nyine FPR ni moteri nta wundi munyarwanda ushaka kugira ikindi gitekerezo atanga muri Rwanda usibye FPR uyu muco rero ni wo muco tugomba kurwanya bose genda ndabibabwira uko mbitekereza ntabwo twaba duhinduye sisteme ya FPR n'abantu muri FPR cyangwa n'aba abantu bose muri rusange ngo tugire n'abandi bantu bafite imitekerereze nk'iyi ngiyi kuki utandeba ngo uvuge uti niba ntacyo mfite nongeraho ndicikikiye kubera icyo abo muremyi agomba kwandika ibi ngibi eske yabitumwe ntabyo yatumwe ni ukwibonekeza ni ugucinya inkoro iyi mitekerereze ni imikorere y'abanyarwanda twayipakura dute ariko niba kuko ari ibitekerereze bye ariko byemera bagomba no gupromotinga abandi babibona mu bundi buryo bakavuga bati cyane cyane nk'uko tugiye kujya mu gihe cy'amatora twaba dukwiye kubona ririya shyaka rya Green Party Frank Habineza nawe avuga ati dore uko FPR yaferinze muri iyi myaka 30 bakamuha iyo platforme nawe akabivuga ariko ntabwo byakorwa Frank Habineza nawe mukandida wenyine uvuga ati ndashaka uriya mwanya handi bose mwarabonye biruta ubusa nyirakigage n'abandi bose bamaze iminsi bavuga bati twamaze kwandosa Kagame n'umukanda wacu bivuze yuko bari mu kwaha nk'ukwa nk'abo muremyi Kagame niwe wonyine ushoboye ariko ubundi nk'amashyaka menshi ahari hari ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo iyi nyandiko yari ikwiye kuba challenge umuntu akayicallenginga akagaragaza ko hari feria hari amakosa menshi FPR yakoze muri iyi myaka 30 uwo Kagame bita moteri y'u Rwanda yagombye kuba yakoze biruta ibi ngibi iyo ni competition muri politiki niko bigenda ariko ntabwo bishoboka so ubivuze neza rero nagira ngo nongera ku kantu kugira ngo byumvikane hari abatwandikira ngo ariko dusome ngo ubutumwa nshishemo amaso ubwo ndeba bw'ingenzi ijwi ry'abatavuga aravuga ngo ahubwo haba umuremyi bamufunge kuko yishe itegeko nshinga ntabwo bamufunga kuko nibyo bigamiriwe lagagati haba umuremyi azi ibyo ari gukora kuvuga neza kaga FPR kugira ngo bamwizere umunsi bazamuha visa akaja hanze nibwo azamenya icyo yaragamije kuko ntazosubira mu Rwanda lagaga ntabwo ndidakora nawe basigaye bataha rwose baritahana ntabwo bikiba ngombwa bagera iburaya bakubitana n'imbeho n'ubushyuhe bati u Rwanda ni rwo bwiza bagataha abayihunze uwamunga ati ndimo ndasoma nturutse hasi ati ngaho rero niba gusimbura Kagame hasabwe ko agomba gukomeza kugukoreramo ubwo aba ubwo ubushaka impinduka okay nabibonye rwose nta mpinduka ishoboka mu Rwanda okay Sylvain papa Serge je suis à l'écoute de votre émission okay komera cyane aho ngaho muri Norukivu uwamungu hari byo wanditse ati no muri 2000 no mu mwaka 2003 ubwo amatora yari yegereje uwitwa Bernardin Ndayishimiye ex GDR inkuba ndakeka yari ni mouvance ya jeunesse je pense niba ntibeke ya MDL yari hanukiri ati Kagame ka Rutagambwa akwiye u Rwanda inyandiko yaciye mumvaho abantu barumirwa Wow, okay. Cyprien Kondo. Abo bose bene baba muri iki nibindi sikompa pa icyo shakwandika ngo amuvandimwe rwose. Wa mungere yanditse ati ibi ni mu rwego rwa wa muco mubi wo gwakirizwa. Ukunze kugaragara cyane muri bene wacu. Uko amatora yegereje usanga bahomvagura ngo aha barashaka ubutoni kwa Kagame Irage TV Dr. Abo Muremyi ni imbohe ahubwo nyine tujye duheraho tubwire uwagize abanyarwanda kuriya bose babayeho ndiyo bwana okay Irage TV mukomere cyane rwose ibyo muvuga musubiza Dr. Umuremyi birumvikana kandi nanjye turavuga rumwe gusa
muvuge muziga kuko mu kinyarwanda habaho no kuvuga uci imigani ashobora no kubizira vuba hangaha aho niho nibaza ni niba mugiye kubyandika ko nta kintu mbona arabwira abantu arashaka gusiga amavuta Kagame ariko Kagame arabizi ko amubeshya Kagame yavuze ati nzi ko mumbeshya ibyo mumbwira mumbeshya mwese komera cyane uwo mungu yavuze ati ndacye kandi ibitekerezo uwo mungu yatanze tumaze kuvuga kuri raporo yatanze avuye ngo muri avuye muri gereza hano niho nyine watwunganiraga rika ndo ndamereje kugira ngo byumvikane hari ibintu wanditse ndakubaza nti ntago mbizi Kayitare yavuze ati umuremyi ni nka nsinyehe n'abaturuzi bibindi Kagame akoresha kwerekana ko abahutu bafite ijambo ariko baranarifite da noneze niba rifite nyine okay Serge ntabwo Pierre ntabwo umuremyi mu buhamya bwe yavuze ko ingengabitekerezo irimo bwoko bumwe gusa abahutu nkuko washatse kubyumvikanisha gose nsobanura nibyo nanjye nakubwiye yabigeretse kuri bose ahubwo cyane cyane kubacitse ku icumu reka nguhe ingero z'ibyo yavuze ndavuga nti okay wanyibutse ibyo yavuze urambwira uti yongeyeho ati ikindi cyicaro cya kabiri kiri mu magereza n'ababyeyi usanga bafite ingengabitekerezo nge aho nari ntuye umubyeyi yarahagurutse aravuga ngo umwana we ntashobora gushaka mu bahutu ubwo ni muri gereza yabyumviye ngo kuko namwumvise nahise mutangaho raporo icyo ni ikintu cya kabiri kigaragaza ko hakiri ikibazo ubwo ni observation ye muri gereza wenda gutega amatwi kuti ibiganiro agahita avuga ati dore ideoloji dore ingengabitekerezo icya gatatu narimo niyuhagira kuko abantu biyuhagiraga mu kivunge hari umwana wamfashaga kunjyanira y'amazi numva aravuga ngo baratubeshye ngo twacitse ku icumu farije ikadufasha ariko amashuri twayarangiza bakatuzana kuyakomereza muri gereza iyo ni ingengabitekerezo irahari anyway ntacyo narenzaho kuri komantari zawe wa mungu ariko ikibazo burya ubu ndamutse hano mfashe observation ibyo buri wese yavuze nshobora kuvuga nti uwa mungu ufite ingengabitekerezo Kayitare wowe uri modere Ngarama wowe ufite ingengabitekerezo daboro imitekerereze y'abantu n'ibiganiro umuntu yakora conclusion yuko abishaka kubyumvamo ariko turebe nk'abantu bari mu magereza ngiye namaze imyaka umwaka n'igice hariya muri gereza y'Kinshasa kandi dufunganywe n'abatutsi n'abahutu ariko abahutu bo muri Congo nibo benshi muri za Rucu na Masisi ubwo ndavuga mu ntambara 1998 abahutu bo za Rucu na Masisi n'abatutsi ba za Rucu na Masisi abanyarwanda twarimo ntabwo twari benshi twari ntabwo twatugeze kuri 20 je pense ibitekerezo byo muri gereza by'abantu bafite akababaro babaganira ku buzima bwabo na prepare iyo bafite agahenge bagana ku buzima bwabo nta ngengabitekerezo navuga yari irimo nta macakubiri navuga yari arimo amacakubiri yatangiye tugize liberite urumva ubwo ni urugero mbahaye katimonyaje iyo muzi ko mwugarijwe mwese ubutegetsi bafata nk'aho muri abanzi kuko bavuga ko turi inkotanyi dukorera turi abasirikare ubundi turi donc abantu baturuka muri Kivu hariya intambara 1998 Kabila yarabafunze Muzee Kabila uzi ko yarezwe ibyaha byo kwica abantu n'iki byose iyo imaje ndayibuka muri gereza abantu ko bagafite ubwoba bitewe n'uko bashinzwa ibyaha bimwe bashobora kugirirwa nabi bose hamwe hari ikintu cya unité abantu bahuje ariko umunsi abantu bagiye muri liberite bagasohoka cyangwa pa gusohoka komiteri bamaze kumenya yuko hari protection communauté nationale ibavugira communauté croix internationale ibasura HCR ikaza imiryango yose y'uburenganzira bwa muntu itangiye kugiza ibabwira ati mwihangane ibibazo turabizi ni nabwo amatiko atangira nyine bamwe bati barana n'abahutu barana n'abatutsi
kibazo tariko ibyo bintu babije bite ko abantu bose bari mfungwa bafashwe kimwe ariko batangiye kwicamo udutsiko nk'utwo ngutwo n'urugero ne nanze rero kuba abantu bagarira amateka muri gereza ibyo ndumva nta gitangaza kuba yavuga ati nge nacitse ku icumu rya genocide nari muri farije none baje kundangiriza angaha byose afite ukuntu yavuga ibintu bye ariko uwo ukora konkrezi yute ko ari ingenga bitekerezo aho nabona ikindi kibazo nge simbizi ndimo ndabyumva ku abantu baba batekereza imitekerezo yabo ariko kuvuga ngo ni ingenga bitekerezo igomba kuba defini tukamenya n'uko ibimeze kereka ari bya bindi wenda mu Rwanda bakureba tufite ingenga bitekerezo ufite ingenga bitekerezo ingenga bitekerezo ipimwe itwe bwana Ngarama Jean Bosco kuko mugenzi wacu aravuze ati dore ibintu yumvise abagiye kumuvomera amazi bumvise ibintu abantu bakompreninga bavuga bati twacitse ku icumu none turimo turarangiriza ubuzima bwacu magereza nuvuga ngo ntabwo twishimiye ibyo turimo kandi abo bantu kuba ni abanyabyaha badewe ushobora kuba uri umunyabyaha uri umukrimineri uri umututsi uri umuhutu urwanyanga muri gereza kugira ngo bakugorore ariko uko ufunze ukavuga uti dore ubanzaniye kugira ngo ndangirize ubuzima bwanjye uri umukrimineri ugomba kurangiza n'igihano urimo ibyo rero kuba umugabo yavuga ati ingengabitekerezo ni umwarimu buriya afite ukuntu yabibonye yari komantari yanjye ariko ntibivuze ko ari ukuri ariko nkora konkurizo rero ahangaha navugaga nti ikintu cy'uburenganzira bwo kuvuga ni ikintu cyemewe ikintu cyo gutanga ijambo ibitekerezo byose bikumvikana kirakenewe ariko mu Rwanda ntabwo babitambutsa nta wundi muntu wavuga ibintu bitandukanye byahumuremye ngo munyomoze ahubwo wafungwa ukaburirwa irengero ukicwa etetera etetera so Jean Bosco nakunagira ngo nongereho mbere yuko ngusubize ijambo murakoze cyane bwana Serge yabutuye twize cyane uvuze utuntu twiza cyane rero uvuze no twuko burya iyo abantu bari mu kaga hari ibintu bibagirwa biba automatique akaga kamera rero gakomera burya no gufungwa noneho reka mpere mu gufungwa arakantu kari kugaruka ijwi riri kugaruka akaga kamera gakomeye no gufungwa ariko gufungwa bikomeye nabyo no gufungirwa muri za self house cyangwa zirazo bahishamwe abantu ziri inkotanyi zikoresha mpereye ku rugero nk'ikami aho nafungiwe ku murindi nafungiwe mu kigo cya gisirikare ni Kanombe nyeshi nafungiwe ariko reka mfata hosi ingaruka za Gikondo no kwa Kabuga n'ahandi bajya kumbwira bakuri iki kiganiro yuko nk'ikami namaze iminsi 300 irenga ndi mu nzu ufuza amapingu iyo wabaguriyo uhafungiwe sinzi no muri iyo minsi 300 sinigeze ntekereza ubwoko se wabutekereza wiki ubwo uko burya n'ibindi biterwa n'umurengwe n'inyungu uzarebe maze nzandi gutegura n'ikiganiro nzavuga kuri radio maze igihe kirenga amezi 6 nkurikirana amadiskuru yasomwe na Perezida Kagame cyangwa za interview yatanze na diskuru n'imwe yigeze avuga cyangwa ikiganiro yavuze atavuzemo ijambo tutsi nta na kimwe bo ndacyari kubitegura neza ngo mbisoze mirangize nkoreza za reference zabitangaza kubitangaza makuru uko ni ikintu cyiza cyane ngomba gukora kuyango n'abanyarwanda bamenye ibyo bibikorwa n'abayobozi babo icyo cyo nari ngabiriye ariko icyo nashaka kuvuga nuko muri kondisiyo abantu bafungwa mu buryo bugoranye ku buryo kugira ngo wibuke kuri umuntu cyangwa uri umututsi burya biza abantu banezerewe bamaze kuvuga ati mfite isambu yanjye ingana gutya mfite imitungo ingana gutya muri politiki ndashaka mfite umwanya uyu n'uyu ndashaka kubona uyu niba umuntu atangira kuvuga ati uriya ni umuhutu muzamwihorere cyangwa uriya ni umututsi iyo bigeze muri politiki niho bitangira kuboneka ariko mu bundi buzima busanzwe ntabibaho no mu buzima wenda bw'abaturage twagiye twibera mu cyaro mu myaka ya kera mbere ya za 1985 muri za 1985 na mbere yaho gato ahandi barahuraga bakisangirira bakanurwagwa nabonaga iwacu mu rugo hazaga abantu bari barahungiye muri Kongo ara kubwegera n'ababaga i Burundi bajyaga baza gusura papa bakamara iwacu ibyumweru 2-3 birirwa banywa inzoga bakarya bakanywa bakinywera bagafuraha igihe cyazagera bakarangiza bakigendera nta butegetsi bwabakurikiranaga ngo baserire cyangwa konseye cyangwa ndi ngo babaze ngo kuki mwahunze cyangwa maje gukora iki nta kibazo cyabagaho wari umudendeza abantu bakisubirirayo baje guhunguka 1995 ni benshi hari bafite n'abana bakomeye muri leta y'u Rwanda sinabavuga hamwe ari na bamwe bakomeye cyane mu gihugu
ndabazi sinabavuga ko n'abapapa babo b'inshuti za papa nanjye banzi benshi sinakwirwa mbavuga abo bazaga iwacu ariko noneho icyo gihe nashaka kuvuga ko ikintu cy'ubwoko hari igihe abantu bakirenga bitewe n'ibibazo murimo uretse n'ubwoko hari aho ugera bakagufunga zira nkotanyi zirafunga bashobora kugufunga bakagufungana n'abagore kumwe abagabo rero bakunda kuvuga ngo abagore ni iki ngo abagabo bajye mu bagore ntuzanitekerezo uko wafunganywe n'umuntu w'umugore ahubwo cyangwa wafunganywe n'abagore ukazatekereza ko mwari kubona abagore ari uko wavuyemo bitewe n'akababaro wari urimo baba bagushyize kuri torutire nabo babashyize kuri torutire n'ibindi muri mu cyumba kimwe wazibuka ryari kuri kumwe n'umuntu w'igitsina gore ari ibintu biza kubera umunezero mumbabariye kubivuga kuri radiyo ariko ni ngombwa ko tuvugisha ukuri noneho rero tugiye nko mu magereza asanzwe mu magereza nk'abiriya uyu mugabo Pierre Damien avuga cyangwa yavuze muri bira bitabo yandikiye ngo mukakagame wagira ngo yaragiye kubashimira ko bamufunze cyangwa yaragiye kubaha raporo yuko avuye muri misiyo muri gereza burya abantu bahuzwa bavugisha n'ukuri baganira neza nge kubera nayo gafasha abantu mu bijyanye no gutegura imyanzuro no kubona ubujyanama cyane ko nakoze no mu biro bya gereza imbere ndimo nza no kwikora ku giti cyanjye abantu barazaga bakanyobokana n'abafashije benshi sinigeze ntekereza ikintu cy'ubwoko sinigeze ngira ati ubu naranaza akakubwira yari igisambo akavuga ati nibye kwa runaka nagize ate urubanza rwarangiye cyangwa rukiri ankuru akavuga ati nishe runaka umuntu mukagana ati nishe runaka nagize ate ariko abacamanza n'ababeshye akubwira ati nakoze amarorerwa ya nana wenda natemaguye abantu abanaba akabikubwira nta muri gereza nta banga ririmo ubuzima muganiramo ni ubuzima bubahuje ubahuje n'icyo mufungiwe no kureba uburyo uburoko bwanyu mwabukora mugataha ubura n'uri kuri burundu akubwira ibye n'ibindi mukigendera uyu rero uvuga ngo iby'ingengabitekerezo ingengabitekerezo mu by'ukuri nge nicaraga muri gereza ya Dizevutarare nabagamo nahuraga n'abasore b'abatutsi nk'abasore b'abahutu abatwa nibo ntabonyemo ariko hari ubwo twaga tuyuganira niuganira nabo umuhungu akambwira ati hey, ziratumazemo kagira Imana kandi wenda no bamundiri pro cyangwa n'umututsi uretse ko abatutsi bose badashyigikiye FPR bati ziratumaze zo kavura umuheto cyangwa Kagame yavuga ikintu batanze amakuru aba ati tutarakatsindwa n'Imana ati zumve ziracyariho n'ubundi ntituzataha ibyo rero ari ibintu burya bihuza abantu bitewe na kominote barimo bakaba baganira kandi bagahuza ibitekerezo iyo rero bahavuye bakajya mu yindi kominote nkuru bitewe n'inyungu n'ibindi ibitekerezo bigahinduka bariho batangira kuzana ibyo ngibyo by'amoko ibyo bya uturere n'ibindi muri gereza nta turere nta moko hamo s'il vous plaît ibyo reka sinabitinde uretse ko leta yaje kwinjiza mu magereza nabwo ibintu bijyanye n'abantu nigeze mbona muri gereza bazamwe ibintu byayibuka gihe cyo muri ukwezi kwa kane abantu bambaye udutambara ku maboko bari gukora ibyunamo muri gereza izamuka agira Imana mwe ubundi umuntu ajya mu cyunamo ari muri gereza gute cyangwa akora activite za leta gute kandi ari muri gereza ni ibintu rero bigoye gereza nyine wabivuze nawe ni igororero leta ziba zarateguye za activite zikorwamo mu magereza menshi burya bashyiramo ibikorwa by'imyuga cyane cyane imyuga hari abajya guhinga hari abagomba kwiga ububaji hari abagomba kwiga gusoma no kwandika abantu biga icyongereza abantu biga igishinwa abantu biga indimi zitandukanye nyinshi nabivuze gusoma no kwandika hari abajyaga no kwiga noneho andi masomo yo nasanzwe abantu bishingiye ku giti cyabo muri gereza ariko hari na za initiative za gereza zakorwaga hari amagaraje ya gereza hari n'ibindi bikorwa bitandukanye ibyo nibyo abantu bakorerwa noneho mu magereza moderne habamo n'inyigisho zindi zisanzwe zishobora guhabwa abantu bo muri gereza ibyo rero bituma abantu no kubahereza amakuru kubafungura ku makuru yaba kuri shene mpuzamahanga no kuri shene zo mu gihugu kugira ngo bashobore kugira ouverture nubwo bafunze bagire ouverture kubera mu gihugu no kubibera ku isi muri rusange ibyo mu Rwanda rero barabyimwa ntibashaka ko abanyururu bamenya ibibera hanze akenshi burya abagira amahirwe hari ubwo bashobora kubona nka televiziyo y'u Rwanda muzi kwitangaza ibintu bibogamye kugira ngo umuntu abafunze nyine muri gereza ariko afungiye no mu gihugu ku buryo atamenya ibindi bintu bishobora kuvuga no hanze cyane ko iyo bumvishe nk'aya amaradiyo yacu yo muri tuvuga muri opposition bavuga ko umuntu we nayumvishe uretse ko aba afite na telefoni yihishe afatwa nk'umwanzi akaba yashyirwa gufungirwa nk'amwe bafungira abacyuma mu myobo bintu nk'ibyo reka sibitinde ariko icyo nshaka gushimangira nuko ari ibyo waruvuze Serije uvuga uti muri gereza nkuko
muri gereza nta abantu babahujwe n'akababaro no kurangiza uburoko ntabwo babahujwe no kugira ngo ntabwo babameze nk'abantu bari muri mu gihugu hanze keretse ahantu nabonye ni nko muri gereza nafungiwemo nafungiwe abantu hari indwi gereza y'abasirikare yo ku Burundi nayiyemo nsanga urumva na abasirikare barimo majorite y'abasirikare ba FPR n'abantu mu bwoko bw'abatutsi ariko simvuga ko abo nabo ari abantu nabo bashyigikiye ubutegetsi bwo ubutegetsi bwo mu Rwanda turabuzi n'ubunyamakosa bwahemukiye ndabura abatutsi nicyo kintu cya mbere bwakoze bukomeye cyane cyane abacitse ku cumu rya jenoside noneho buhemukira n'abandi bafatikanije gufata ubutegetsi ni ibintu tuzi harimo bari abato mu by'abagamba ba Rusagara bakayumba n'abandi ntabwo imiryango yabo mbese umuryango wa Rusagara uzishimira ko Rusagara afunze ngo nuko kwitwa umututsi ntabwo bivuga ko ari ugushyikira ubutegetsi buri muri Kigali ibyo ntabwo bishoboka ntabwo ari nabyo mu by'ukuri ubutegetsi buri muri Kigali ni ubutegetsi bw'agatsiko k'abanyarugomo kiyemeje guhohotera abanyarwanda reka sinabitindeho kugira ngo bitaza kuntwara umwanya ngaruka ku kintu wigeze uvuga cy'umugabo witwa Mugabe ni umunyamakuru wo mu Rwanda akunze gukora za intervention akunze gukora amakritike ku bintu byavuzwe n'abantu naje kubona ari naho yita ku mavuga ko ari umunyamategeko ariko akunze kuvuga ibintu binyuranije n'abantu bize amategeko Mugabe aramutse anyumva rwose nitwa Ngarama Jean Bosco uzashake nushaka uzankonda gite na kibazo tuzavugana ariko Mugabe ugomba kwitwara nk'umujiriste ni byinshi nagiye mbona ntavuga hano ubwo mu bikibanga ndabishaka tuzabivugana ariko ikintu Mugabe rero yavuze bwana Serije nkurikije niwe wabivuze nkurikije icyo byo wavuze bo Mugabe yavuze ikintu cyiza ni nacyo gitekerezo cya mbere mushimiye mu bitekerezo nagiye mbona yatanze cyangwa mu biganiro yatanze ku maradiyo ikintu cyiza rero Mugabe yavuze rwose ko ari amashyaka yo muri opposition n'abashobora kuyatsinda kandi Mugabe rwose ibyo avuga je suis d'accord nawe kuko nyuma yuko Mugabe bitangaje PSD yavuze ko itanze umukandida wo Perezida Kagame PL ivuga ko itanze umukandida wo Perezida Kagame irindi shyaka se ryo muri opposition ryari rikomeye ry'ikigugu niriye ko ari amashyaka afite imizi ya mbere ya mu myaka ya za 1990 afite imyaka myinshi abaye ubukombe umutetsi w'u Rwanda ari na opposition kwa Habyarimana uyu munsi wa none ishyaka rimaze imyaka irenga 30 riri ku butegetsi intego y'ishyaka ya parti politiki cyangwa ishyaka rya politiki ni ugufata ubutegetsi bakayobora bakageza abaturage ho gahunda cyangwa porogaramu politiki y'ishyaka ryabo bakayobora igihugu abandi bakabayoboka kandi nta kibazo kirimo kimwe n'uko FPR iyobora noneho umuntu uyu mwaka imyaka itanu irashira akaba yati dutanze Kagame indi itanu irashira ati dutanze Kagame none se Mugabe aho atatsinda mu mashyaka ni hehe koko Mugabe rwose bwana Mugabe ibyo wavuze nibyo uretse wowe n'undi munyarwanda nanjye n'undi wese wakwiye yatsinda ari amashyaka kuko ntabwo ari amashyaka ahubwo ngiye nsanga ni serivisi cyangwa ni branche za FPR ziraho mu gihugu zibeshya yuko ari amashyaka ariko zibereyeho kugira ngo zamamaze Kagame kuko uhereye kuri definition y'ishyaka rya politiki normalo bagombye gutanga umukandida batanamutanga bagacejeka aho gutanga umukandida w'irindi shyaka batanabigusabye guzafashe mu nyandiko kandi bikozwe ku buryo officiel isanga ari ibindi ari nayo mpamvu nshimiye Serije kuba yarazanye ku kantu abashimira na Mugabe yaravuze kariya kantu keza cyane mushimiye konyine gusa ariko ibindi simihuriraho nawe kandi ngaya PSD na PL biruta nura mukabarisa yarari yarahaze biruta yazungurutse ministeri zo mu gihugu yageze no muri sena yagize ati amafaranga yarahaze ugasanga mu by'ukuri ibibera mu Rwanda abo twita ko bimwe twavuga gahaba umuremyi mpuguke muri politiki profeseri aho twiga hata abadogiteri biruta abo bamukabarisa bose ari nko bamashyize ibere yabo ngaho mu gihugu mbonero no mu mwanya wo kubwira abakurikiye ikiganiro kugira ngo nduba tugiye kuva ku ingingo ko mperutse kubona uwitwa Bernard Makuza agiye kuba indorerezi muri Senegal ngo yoherejwe na Idio Africaine byanteye agahinda ndababara nabonye ni inkuru yasohotse mu gihe.com mbonera amafoto yifotonagizanyije n'uriya musore wo muri Senegal watowe mboneraho no kubona Twitter yatanzwe na Perezida Kagame yishimira ngo ko Perezida Senegal yatowe bakoze amatora ya demokarasi yamushimira ko bazakomeza gukorana neza no gusimburana ku butegetsi ahubwo bigombye gutera isoni Makuza ubwo avuga ngo ashimira Kagame ko yamufashije kubona na Makisari uwo ntakiri perezida yakoze n'amakosa ashaka gusenya igihugu no guteza ibibazo urukiko rurinde
irebezo ry'iteko nshinga rukora akazi karyo ruramukumira rushyira ku ruhande ati urangije manda yawe genda rutegeka amatora yari yimuye kubera igitugu cye kwaba yarabaye batoye perezida bashaka kurwanya abantu bo muri opposition baramutoye amaze imyaka minsi 10 avuye muri gereza uwo niwe Kagame ari gushimira Kagame yabujije Victoire Ingabire kwi do kugira ngo akurwe ubusembwa ahubwo muri Jeune Afrique aravuga ngo ni umunyabyaha Perezida Kagame ku gicuru banze Perezida Kagame rwose amaze imyaka 30 ndamwubaha Kagame pe ari byiza yakoze ariko ibi bakora n'ibyo byinshi kujya muri République mu gitangaza makuru ngo Ingabire ni ibyo ni umunyabyaha ku gicuru banze hari urwego rw'ubwo ari Perezida wa chef hari do urwego rw'ubucamanza rwa badepute ari no executive ari nawo ukurikira uhagarariye kuki ujya gutangaza ibyemezo by'ubucamanza kandi utari grefier utari n'umucamanza ntabwo bishoboka wagombye gusezera kuri presidence ukavuga ati reka ajye kwibera umucamanza cyangwa kuba president wa kuri supreme no gwa cimanza wenda atajya ajya gucimanza cyangwa ukavuga ati ngiye kuba umugrefier w'urukiko runaka n'uburyo zantangaza ibyemezo by'inkiko president atangaza ibyemezo by'inkiko gutari umukuru wa executive ari na magistrat supreme magistrat supreme ntabwo ajya kwicara ngaburanisha bavandimwe niyo kintu nageraga ngo mvuge wenda nari mbihereye kuri felicitations yahaye president wa Senegal ntabwo yagombye kumushimira ko amatora yageze neza kumushimira niki n'umuntu uvuye muri gereza wagombye kuvugata ahubwo wayoboye ugiye kuyobora igihugu nanjye natanze espace politique mu gihugu hari n'undi wari ufunzwe nkawe witwa Victoire Ingabire twaramuretse nawe yari yamamaje agira uburenganzira bwe nawe ashobora gutorwa nkawe kuvuga ati tuzakorana nibyo gukorana ariko se mu gihugu kirimo demokarasi gereza uburenganzira buri wese ashobora kwiyamamaza ibaza umuntu umaze iminsi 10 avuye muri gereza kujya kwiyamamaza muri matora noneho Kagame akangira umuntu umaze imyaka irenga 5 mu gihugu kujya kwiyamamaza ni isoni ntabwo Kagame yagombye kuba ako aheza congratulation president wa Senegal utowe mu buryo bwa demokarasi basimbura ku butegetsi kuri manda ebyiri wagiye gutwara manda ya kane yagombye kuba ahubwo akongratulatinga nkanuzi nka president Museveni avuga ati okay cyangwa president wa Cameroon Paul Biya cyangwa president wa Congo Brazzaville Sassou Nguesso ari babwira uko niho bahuje situation na uriya musore rwose nimba ari uburyo bwo gushaka kuyamwa mu icugongo ndagira ngo mbabwire ko ntabwo bizashoboka burya Karim Gasize umunyu nibindi muri politiki kabika igihe gitoya uko maze kubona ko politiki yo kwisige ndindo ku munsi kuwundi imereye kubyo mbona mu karere no muri rusange no muri communauté internationale Serge Rakoze akoze cyane Jean Bosco nari ngukurikiye kandi nshimire n'abantu bagiye bandika simbizi wenda iyo tusomye ku nkuru nk'izo mu gihe abantu bagenda boreze zindi hari indi nkuru umuntu yohereje mu kanya mu gihe wavugaga nyicishamo amaso ariko ndavuga nti ibintu nk'ibi sinzi niba ndo tuzabasha no kubyipakurura bitewe n'uko dufite umuco utari mwiza umuco wo gusingiza umuco wo kurema ibinyoma akenshi umuntu akandika ibintu nta source burya ngarama impamvu abantu tuba turi ku maradiyo cyangwa dukora itangazamakuru nk'iri iyo uvuze ikintu ufite source iba ari isoko nyine y'inkuru hari inkuru hano nanone yo mu gihe point.com umuntu yoroje mu gihe warimo gusobanura aha ngaha inkuru ivuga kuri madamu Kanziga madamu wa Habyarimana ngo yari yicaga agakiza mu Rwanda rwa Habyarimana ibya gata Kanziga umugore warushije ingufu perezida iyo ni titre iyo nkuru yasohotse ejo hashize no umuntu yoyoje ambwira ati muravuga kuri aba muremyi iyo se mwayibonye ndayisikane nze cicama amaso ndareba ndavuga ni ibi niko bigenda nyine niko bigenda iyo uvuga ngo Kanziga yarushaga imbaraga Habyarimana yategekaga Habyarimana ibyo gukora akabwira akabuza Habyarimana aho kujya uhita ubona yuko nyine ku misiridinga abanyarwanda byo byakumvikana kandi n'uwajya kuvuga ati inkuru ndikana ngo yanditswe n'uwitwa Zigira Nyirazo bajerekte simbizi wo Zigira Nyirazo bajerekte ntabwo nababwira kujya kuyisoma wenda n'uburenganzira bwanyu ariko nuko umuvandimwe arayoje ati iyi se mwayibonye uko baharabika agata Kanziga Kanziga yabaye first lady abafite role wenda agiye ku giti cye sinzi igipimo cya Kanziga kuri role ye nka la première dame ariko ibintu bamuvugaho niba kuko byarabaye ubunyiramongi arimo arakora ibimeze biti kuko uko umuntu ufite akomani ngasini niba ibyo bavuga kuri Kanziga tunabyumva kuri nyiramongi we yaba akora iki
ko Nyiramongi avugwaho ko afite agatsiko mu miyoborere y'u Rwanda, ko Nyiramongi ari uyobora mu gihe umugabo adahari, kumva ko Nyiramongi ari bufite ukuboko ko gukontrola institution watemeye atajya mu myanya, kumva ko Nyiramongi ari we uhitamo abagirwa ambasaderi, abagirwa ba ministri. Tuzi ko Nyiramongi ari we utegurira Kagame abamwegereye abamurinda ibyegera bye. Aya ni amakuru ni kwa tubyumva ahangaha, niko mbyumva, ariko ntabwo mvuze ko uko mbyumva ariko kuri ijana ku ijana, kuko nta source mfite ibimbwira ati dore uko bigenda. So nk'iyi nkuru ivuga ari ukuntu Agatha Kanziga ari we wari ukomeye kurusha Perezida Habyarimana, bakavuga ngo Kanziga niwe wayoboye igihugu rwihishwa, bitumye mitasa nkuyivuga gato ariko sinshaka kuyinjiramo. Kanziga niwe wayoboraga igihugu rwihishwa. Kanziga ukuboko kwa Kanziga mu iteguro ya Jenoside yakorewe Abatutsi, uko yangaga Abatutsi. Kanziga umugore wanga Abatutsi cyane. Kanziga doko kavuga kuti ibikorwa by'umugabo we yabikurikiranaga hafi cyane, ngo yigeze kumubuza kwinjira kuri rebero rorizo. Doko ukavuga kuti kwa tunuganire, reka twikomereze tujye kuyina inkuru kuko karagaciyemo. Ariko rimwe navugaga nti wane tunyomozi inkuru ntago bayipubliya, kuko ni icyamakuru cy'ubutegetsi bashaka gukomeza gushyira abaturage mu mitekerereze nk'iyi, ku buryo Kanziga yatse droit de réponse ntabwo yayihabwa. Nubwo atabikora ndabizi, leta yamwiciye umugabo irya amafaranga ya silence y'umugabo we, ariko FPR burya izabazwa byinshi wa mugana. Twemere ko Kanziga ibyo mumuvuga ari ukuri, ariko namwe mujye mubona ko muri abajura a silence de vie y'umugabo we kuki mwayiriye, mwayihaye abacika cumi se wenda? Ibyo ntawe ubizi. Ngarama karagaciyemo ntabwo ariyo sije du jour. Turi kumwe Serge, nta kibazo. Iyo nkuru njyewe ejo narayibonye narayisoma, ariko nta gitangaje kirimo ku butegetsi bwa FPR. Ngeze mbona inkuru yasohotse mu kinyamakuru cyitwaga Ingabo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe, bandikamo muri iyo nkuru ndende ndayibuka nayisomye muri bibiri gutyo, bandika ngo inzira gihana yabuze gihamba, basobanura ku bintu bya Habyarimana bavugamo na Kanziga icyo gihe. Hari n'izindi zaje nyuma, ibyo bavuga bitewe n'ibyo bashaka kugeraho. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda ko cyabakurikira radio, abakunzi ba radio itahuka, nuko inkuru nyinshi zisohoka mu kinyamakuru igihe burya ziba zifite ibintu ziri gutegura bashaka gukora cyangwa bashaka kugeraho. Hari nk'ubwo uba bavuze umuntu runaka ngo yapfuye cyangwa yageze ate, ari uwo bashaka kwibasira kugira ngo bamugirire nabi. Ibi rero byo kwandika Kanziga muri kino gihe urabona hari gutegurwa kampanye imaze iminsi, ari gutegurwa kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Nta gitangaje rero kuba bashobora kongera kugarura Agatha Kanziga mu itangazamakuru. Ura mukecuru njyewe simuzi, ariko simuzi fiziko, ariko muzi nk'umudamu w'umukuru w'igihugu tugomba no kubaha. Kimwe n'uko mu Rwanda twubahaga cyangwa bari ku butegetsi bubahaga umudamu wa Rudahigwa Rosalia Gicanda, leta ikamufata asharije, ibibazo bavuga bya revolution byabaye n'izindi myivumagatanyo yabaye mu gihugu, ntabwo byigeze bigira ingaruka kuri uwo mudamu. Njyewe nigeze nasoma, nkunze kubivuga, igitabo cyanditswe n'umugabo witwa Theodeste Lizinde cyitwa ngo La Découverte d'Ikaringa ou la Fête des Mythes. Muri icyo gitabo asobanura uburyo bavumbuye ziramgoma n'ibindi nibirebire. Naragisomye, n'igitabo nasomye pe, nagisomye inshuro zirenga nk'eshatu kugira ngo kirange no mu mutwe, ngerageza no kukiboroka. Mu bintu rero bavugagamo, wabonaga ko mu by'ukuri nko gushakisha mu iperereza rya Theoneste Lizinde ntabwo bigeze bashyiraho ingufu Rosalia Gicanda kugira ngo abereke ibyo bimenyetso byose by'ubwami aho byabaga biri, ahubwo ibyo bakoze bwabaga ari ubushakashatsi bushingiye ku iperereza, ariko nta yicara umubiri cyangwa ibabaza mubiri aribyo bita torture byabayeho kugira ngo ashobore kubikora, bitandukanywe n'ibikorwa kuri uyu munsi wa none ubwo wari umugore w'umwami. Uyu munsi rero yurebye torture morale ikorerwa umuramu mukecuru Madamu Habyarimana, kandi nubaha kimwe n'uko kubahaga Gicanda
ni ikintu kibi kidakwiye kubisomo ku Banyarwanda. Abanyarwanda rero ikintu tugwiye gushyira imbere, tugwiye gushyira imbere kubaha abantu bayoboye igihugu, kubaha ibyo bakoze. Hari nta utagira ikosa nanjye Jean Bosco Ngarame jo hari abazajya gukora evaluation kuri radio n'ibimvuga na Serge ibyuvuga bavuge bati bose ntibadufata kimwe. Aruzavuga ati Ngarame ibiganiro mukora ni byiza, ariko nuza ari nuzavuga ati hari ibyo wavuze byiza ariko hari n'ibitari byiza. Buri wese atanga amanota akurikije uko abyumva nka mwarimu. Nge rero nsanga ubutegetsi bwabaye ikintu tugomba gushima no gushimira abayoboye igihugu. Hari ibibi baba barakoze n'ibyiza baba barakoze, ariko mpereye nko ku mwami urabona ko ubutegetsi bwa Habyarimana rwashyize ku munzani umudamu wiwe abaho, nubwo habaye ibikorwa bigayitse bya kinyamaswa byo kwica uriya mubyeyi aho ari aruhukire mu mahoro. Ariko na Perezida Kagame bavuga ko yabigizemo uruhare ko yamushutse ngo natahe, ariko azi ibyo ari gutegura. Icyo najyaga ngo nyerekeho ku bijyanye rero n'umudamu wa Habyarimana, ni umudamu ufite ibibazo, ni umupfakazi, yabuze umugabo we abura n'ubutabera. Ibyo ni ibintu bibiri byo binakomeye cyane. Ikijyanye n'ubutabera cyo kintu gihambaye. Kumuhoza rero mu bitangazamakuru bamwitirira ibyo atari byo, sanga nabyo ari uburyo bwo guta umuco nyarwanda, ari n'uburyo bwo gutandukira cyane cyane mu gushaka gusibanganya ibyubazwa, ahubwo wowe ugashaka guhimba ibyo ushaka kubaza kubaza abatari bafite izo nshingano. Ko uriya mubyeyi namubonaga kenshi muri biriya bihe umugabo yari perezida, namubonaga kenshi agata mu bikorwa byo gufasha imfubyi mu bigo by'imfubyi bya za Oruferina. Ni nacyo namushimira mvuga nti n'ijambo ry'Imana rivuga ko ufashije imfubyi Imana izamwandikira. Ni nayo mpamvu ubona agata birukanka ngo bari ku niko ntekereza mpere ku kwemera. Niyo mpamvu ubona biruka ngo bari kumujyana mu Rwanda mu nkiko n'ibindi, Imana igacimiro igacinzira mumurekeraho ngaho ejo numvise n'Abafaransa bavuga ko kumuzana mu Rwanda bidashoboka. Icyo ni ikintu cya mbere rero bagombye kumenya. Icya kabiri mpereye kuri ibyo wabonaga yita ku bigo by'imfubyi, namubonye inshuro nyinshi mbona we agiye kugaburira abana kugera gute mu bigo by'imfubyi n'ikintu imfashanyo n'ibindi. Ugasanga umunsi wa none nk'igihugu nka ubundi umubyeyi nyine umugore wa perezida ni umubyeyi w'imfubyi n'abenegihugu, ugasanga ubungubu ku bwa FPR ibigo by'imfubyi barabifunze. Jeannette Kagame ntabwo ari umubyeyi w'imfubyi, ahubwo ni umubyeyi w'abakire. Imfubyi n'abandi babajyana ku muhanda bakaba bamayibobo, imfubyi zindi bazijyana iwawa no kubafungira kwa Kabuga, abakene nabo bakabajyana kwa Kabuga. Mukabyarimana yitaga ku bakene nabo bose, wasangaga suza abantu bose aganira n'abandi, dufite amavideo ngagaragara. Aba rero ko bo n'abakire bagashize, niyo mpamvu bagomba gukora ibishoboka byose cyane cyane baprofise iyo okazio yuko ngo agiye kubaho kwibuka, kugira ngo baririre amahanga bayabwira ati dore agata niwe wayoboranaga na Habyarimana nguyu. Ariko ibyo ntabwo bishoboka. Abanyarwanda dufite ukuri ku byabaye mu gihugu cyacu, hari byanditse n'ibyo twiboneye, cyane ko dufite abatemwe oculaire bari bariho kuri kiriya gihe. Nsanga rero kumwandika no kumushyira mu itangazamakuru ari ibiri buryo kwemera ko bijya mu itangazamakuru n'uburyo busebye, kuko ukurikije ibyo bamuvugaho wareba n'ibibera mu gihugu cy'u Rwanda usanga ibiriho none birengeje urugero, birengeje n'inshuro icumi mpereye no kuri ibyo byifubye nari mvuze. Ugasanga mu gihugu abantu bagiye baburirwa irengero, wenda urugero rw'ura mukobwa nk'uwira witwa Mupende, ababyeyi biwe bamubyaye bari bamukunze bari bakeneye kumukosha bakamukorera ubukwe kimwe n'uko Ange Kagame yabukorewe. Iyo urebye n'abandi bantu bagiye bazira bivugwa, niko bivugwa, ntabwo ndi ijana ku ijana ko mbyemeza, n'ibindi n'abandi bantu bagiye bahohoterwa cyangwa bakurwa mu buzima bazize umugore w'umukuru w'igihugu, nsanga ahubwo ibyo ari byo byagombye kuba birimo bikurikiranwa muri kino gihe, kurusha uko abantu bajya kwirukanka ku muntu uzira ko ari umugore w'umukuru w'igihugu ari n'impunzi. Reka ndekeraho rero, ariko mvuge nti Banyarwanda musigeho, mureke kwiruka ku byabataye. Yego ni ngombwa kumenya ibyahise, ariko turebe n'ibiriho kugira ngo ibyo byahise bitazaba, niba hari n'udukosa tuba ku byahise kugira ngo tudukosore none, kuko ahubwo ikibazo gihari ni uko none ubona byabaye umurengera. Reka ndekeraho Serge, urakoze. Urakoze cyane. Kanshimira arimo kutwandikira mwese. Hari inkuru hano, ariko inkuru ntabwo njya mvuga ku nkuru ntaramarasha kumenya. Abavuga bati waba wamenye ibya
waba ufite amakuru ku bya Mbonampeka. Mbonampeka biravuga ko yafashwe, ariko dosiye ntabwo nyizi. Nzi neza ko igihe kimuhoza mu majwi n'ejo bundi cyari cyanditse inkuru ye mu mwaka 2021. Mbonampeka Stanislas rero muramuzi, wahoze ari ministre w'ubutabera, akaba yari umumetre umunyamategeko umwizi ko yaburaniraga ibyitso. Undi yambaje ati ske hari icyo yes ko u Rwanda rwari rimaze igihe rumukira mu majwi. Nibyo, hari inkuru nabonye ku gihe .com ya 2021 yavugaga yuko bamurega genocide yishe mu Bufaransa. Amakuru rero aturuka i Buruseli mu bigira uko avuga ko bamufashe uyu munsi, bamufashe uyu munsi, ariko nta suite mfite information, ariko ibyo gufatwa byo birimo birava mu Bubiligi. Niba bamujyana mu Rwanda ibyo simbiza, ariko ndakeka si kuri abakora ubutabera ntabwo bugufata ngo bite kujyana mu Rwanda, burabanza bukakugeza imbere y'ubutabera bwabo ngo mu Bubiligi bakaba bagusomera ibyo uregwa. Ndetse akenshi iyo ufite rero n'ubwenegihugu niho ukorera n'igihano ukazaba wenda nka ntuyahaga uko byagenze, ntuyagabuye mu Bubiligi niba nibuka arangije ajya mu Rwanda. Ariko kuri Mbonampeka ntabwo mfite information kuri dosiye ye, gusa ibyo murimo kwandika mumbaza ibyo byo ndabizi nabimenye ko inzego z'ubutegetsi z'Ababiligi ngo zamufashe, ariko ubutsamenya niba dosiye ye nyine iburanishirizwa mu Bubiligi cyangwa bazamujyana mu Rwanda ko Rwanda ruramushaka, cyangwa mu byo bandika biri mu binyamakuru byabo baramuvuga. Reka rero tujye ku nkuru zo mu karere nabubwiye utuntu n'utundi, usibye za message zanyuma murimo kwandika. Ndagira ngo duhere muri Congo. Muri Congo mwabonye ko uyu munsi Corneille Nanga witwa ko ayoboye AFC Alliance Fleuve Congo yari kiwanja mu nama yahabereye, yarimo abakada benshi ba RDF M23. Mu byo Nanga yahavugiye rero yavuze ibyo ku mujyi wa Goma bagomba kufata, ndetse yanavuze yuko ubutegetsi bwa Kinshasa bazabuvanaho. Anashimangira yuko ngo Congo izaba federale, bazakira politiki ya federalisme muri Congo. Nanga yigambye ibintu byinshi cyane, ariko byatumye ikinshasa abantu bibaza kuri politiki y'amashyaka menshi muri Congo, bibaza abawupoza bari bari babaga ikinshasa bo muri ashyaka rya perezida Kabila, PPRD. Kuri iyi minsi batorotse igihugu baciye za Congo Brazzaville, abandi bacahe uyu munsi bakaba bisanze bari muri zone iri sous controle na FPR Inkotanyi cyangwa RDF. Bamwe bakaba bari abayobozi mu ishyaka rya perezida Kabila PPRD. Nabibutsa ko PPRD nk'ishyaka rya Kabila muri aya matora arangiye ntabwo ryigeze rishaka kuyajyamo, ntawe uzi impamvu, nta bisobanuro. Ariko bamwe mu bakadere babo barimo barisanga ku ruhande rw'umwanzi, ruhande rwa RDF Alliance Fleuve Congo ndetse na M23. Bisobanuye iki? Ndagira ngo wenda tubiganireho mu magambo ahinnye mbere yuko dukomeza kuri ingingo. Na projet politique et éthique, le Congo restera un pays uni. Mais nous allons installer le fédéralisme. Fédéralisme Dieu a dit. Ce n'est pas normal que Mali n'attaque à Nord Kivu, ici j'aime Nord Kivu, il gagne tout le monde. Il a tout à quoi par moyen, la Kini, les ressources doivent être rétribuées au niveau des entités. Et l'entité et tout, ce sont des provinces. Mais sans injustice et croisière, province, il faut tout moyen, il faut tout passer, il faut tout tirer chez nous. Non. D'autres vont pangir, d'autres vont pangir, et pour finir qui chasse, nous allons installer le fédéralisme, nous allons développer le pays à partir de la base. Les injustices pour dire que y'a des banquiers qui chassent, Iyo Itaïcha. Voilà, il y a tout dans ma vie. Dans le projet politique et éthique, le Congo restera un. Arne Nanga rero mu tuvideo nagiye mbona dutandukanye twinshi turahari, yavuze ibintu byinshi cyane. Ariko ikibazo si Nanga nyirubwite, ni abarimo kujya muri uyu mutwe
baturutse ikinshasa bari abantu bari muri politiki izwi ni nabyo byatumye nyine abantu benshi bibaza kuri uyu mutwe bituma bibaza nko kwishaka rya PPRD reka ture kumwe mu wadepite wagize icyo abivugaho nuko abitekereza pour terminer et vous laissez le temps de vous poser des questions s'il y en a parce que les questions vous pouvez les poser sur tous les plans nous sommes prêts à répondre nous demandons devant le média au ministre de l'Intérieur de prendre les mesures conservatoires. Quelles sont les mesures conservatoires? La suspension de l'existence légale du PPRD, ça c'est notre première demande. La deuxième demande que nous demandons, que nous formulons à l'endroit du ministre de l'Intérieur, c'est de mettre sous haute surveillance tous les cadres du PPRD. Parce que nous sommes quand même surpris du fait qu'il y en a qui sont sortis par le Congo-Brazzaville. Moi, j'avais donné, je crois, 5 sorties. Et tout le monde était agité. J'ai dit, ils vont envoyer un groupe qui ira à Lubumbashi, qui vont sortir par la Zambie. D'autres devraient aller par Kalemie pour sortir par le Burundi. Et il y en a qui devraient aller par l'Ituri, sortir par là, par l'Ouganda. Il y en a qui devraient aller par Goma. Mais comme Goma, des fois, ils hésitent, ils devraient aller par là. Mais je vous ai aussi dit que vous allez voir les gens qui voudront, qui vont sortir comme s'ils allaient, je ne sais pas, en Éthiopie ou au Kenya. Tout ça pour se rencontrer. Parce que le plan, c'était qu'ils pouvaient sortir au plus tard le 18 mars. Les 25, même s'ils les ont présentés aujourd'hui, c'est compte tenu de notre révélation qui a perturbé presque leur calcul. C'était prévu que le 25 mars, qu'on puisse présenter quelques Congolais qu'ils ont achetés. À la face du monde, que non, voilà, c'est une question qui concerne les Congolais, ça ne concerne pas le Rwanda du tout. Vous avez entendu l'un d'eux venu du Katanga, entre guillemets, qui a presque dévoilé que le plan n'était pas au Rwanda comme tel, c'était l'affaire des gens du PPRD. Voilà au moins le pourquoi de ma communication de ce jour. Jean Bosco, ni binagira ngo tubanze duhere tuganire twihuta, uyu ni umudepite provincial, député provincial ndakeka yitwa Israel, something like that is izina ndaza kubiverifya neza ariko numwe mu badepite bavuga ari kwijyana muri Kinshasa. Wamunga ibyo wandika nibyo biranashoboka kuko wa mugani mushiki wa Kabila uko yitabye inzego z'umutekano ntabwo turamenya ibyavuyemo. Ariko urabona ishyaka rya PPRD n'abakada bamwe benshi barimo baragaragara baravuye Kinshasa bagasohoka muri kapitali bakaba bisanze muri zone iri sous contrôle na RDF. Nibyo uyu depute arimo gusobanura rero plan y'igihe kirekire nibya bindi nani yatubwiraga Corne Nanga avuga ati turabafite dufite abantu muri Kinshasa n'andi hose ariko barimo barisanga bamaze kugera hariya. Nibintu amonye bya bisa nkaho byongeye kuzana ikindi kintu mu bantu bavuga bati ipolitike rero ishobora kuba igiye gufata indi ntera niba koko n'abanyapolitike baba batarabonye imyanya muri leta. La plupart y'aba bantu bagenda bamwe soit barabadepite abandi barabaministre wenda uyu munsi n'abashomeri. Kuba umushomeri muri Congo ukabona umutwe wenda wa rebelio urayobokwa cyane. Muzareba abantu bayoboka imitwe ya rebelio muri Congo, la plupart n'abantu baba bashaka ibiri bakaba bumva yuko iyo rebelio bizarangira igabanye imyanya ni bagabana imyanya ukazaba wenda ministre w'intebe ukazaba ministre ukazaba ambasaderi. Abakongomani uko nabanye nabo uko mbazi nta mukongomani winjira mu kintu atamaze gukarikira pozisiyo azavanamo arabanza akareba inyungu aho ziri. Hari abavuga bati wenda bizarangira RDF M23 AFC ikoze negotiation na Faci. Abo bose Faci afite igomba gutanga kugira ngo bajye muri iyo myanya. Ahubwo by the way nako byongera byo twari kumwe ku wa kane cy'umwaka gishize ubwo twarebaga iriya ntambara kuri hariya. Ahubwo bibaye amahire ko twari kumwe ku wa kane ndibuka twarabiganiraga ahangaha. Yes, urakoze ni député national ntambuye urakoze cyane. Ibi navuga ati ni ukongera bakegzamina n'amagara ministre w'interieur ni nko kuvuga ngo gusiriveye abantu muri PPRD. PPRD ni parti politique izwi y'ancien président. Alors abantu bari mu ishyaka rya président babayobozi bari bafite inshingano zitandukanye ni inshingano za perezida kuba kontrola no kumenya afiliasiyo za politiki bafite kwa Nanga uko wenda baba kontrola n'u Rwanda. Wabona ko uriya mugabo comment il s'appelle encore uyu wari uko amaze Katumbi
yarekuwe avant-hier ku bintu birebana Salomo Kalondo si je me trompe pas yarekuwe kugira ngo ajye kwivuza ku mpamvu z'uburwayi so Kalondo yaregwaga iki ibintu bya M23 yaregwaga kuvugana n'abamakenga kuvugana bakabarebe kubera ko uragambanira igihugu none abangaba bitwa ko barikishaza nabo bageze muri RDF 23 so urabona ko ari ibintu byinshi cyane abakongomani bakarikira bamwe batekereza ko intambara zarangizwa n'ibiganiro bakaba babona sheya zabo cyangwa imyanya ya politiki mu butegetsi bwa Congo Jean Bosco Ngarama ijambo muri ryanyu bo murakoze cyane Bwana Serge wahereye ku byura mugabo witwa Nanga ibibera muri Congo urabona ko biri kugenda bihindura isura ariko ngarutse ku byo umugabo witwa Nanga utaruhirutse kugaragara mu bitangazamakuru cyane cyane ndabivuga mpereye kuva cya gihe ahagaga igitero cya drone CH4 mu bice bira bya Kiwanja bakaza no kuvuga ko Nanga ashobora kuba yarakomeretse cyangwa yarapfuye ariko bikaza kongera kuvugwa ko ashobora kuba ariho uyu munsi wa none niho hagbonetse cyane mu bitangazamakuru aho yari yakoresheje inama mu baturage uyu mugabo rero Nanga wagaragaye za Kiwanja Kiwanja ni igice kirekira zabonagana ndagira ngo mugereranye n'umugabo witwa Bizimungu pasiteri mu gihugu cy'u Rwanda aracyariho nawe kimwe na barabafatikanije bakanyarengwe ariko reka mvuge kuri Bizimungu bakanyarengwe bari bo bari bafite yari impunzi bari zinde bari imfungwa buryo imfungwa n'impunzi nta muntu badashobora kuyagira kandi nta muntu ushobora kubaza kuba interesa ngo babure kumwumva kubera ububabare baba barimo kugira ngo bumve ko bakongera guhabwa uburenganzira nk'abantu uyu Nanga rero ntiyigeze aba impunzi ntabwo yari n'imfungwa Nanga nta burenganzira cyangwa ububasha atahawe muri Congo uyu mugabo Nanga bamuzi ari ubwo bumva bakagira ngo ni umuntu usanzwe ni umugabo yarize ariko yageze ku rwego rwo kuba perezida wa komisiyo y'amatora muri Congo ku bwa Kabila Nanga ni umugabo ufite amazu n'amazu ejo bwo nahoze ndeba imitungo afite ikinshasa Nanga ni umugabo ufite bavuze na hoteli nimba nibuka neza hari ibintu byinshi afite Nanga ni umugabo wari ufite ibirombe afite ibirombe bimwanditseho ku giti cye asaruramo amafaranga y'akayabo yohereza mu mahanga acuruza agurisha amabuye y'agaciro uyu mugabo ibyo byose rero yararebye asanga kubera hari bimwe atabona agomba kubita akagenda ngo akajya kurwanira ibiruta ibyo ngibyo ariko ndagira ngo mbihuze n'ibya pasiteri Bizimungu mu gihugu cy'u Rwanda pasiteri Bizimungu ni umugabo wavaga hamwe na Habyarimana ni umugabo wari warahawe ibyo agomba n'ibyo atagomba by'inyongera na arimo na kado Bizimungu yayoboraga elegitorogaze ufite ibyangombwa byose barabimugeneye nigeze mwanganira n'umuntu w'umucamanza wakoze mu rukiko rwa kurudape cyangwa urukiko rw'ubujurire ambwira uburyo Bizimungu yigeze aza kuburana ntekereza nima nibuka neza ashize imyaka myinshi nabyibagiwe ushobora kuba yaraburanaga sheke sans provision cyangwa sinzi utundi dukosa yari yakoze ku bijyanye n'amafaranga ageze mu rukiko muri kurudape bamukatira kumufunga bamukatiye umwe mu bantu bari bamuherekeje ahamagara Habyarimana aramubwira ati Bizimungu bamukatiye kumufunga Haise haza delegasiyo iturutse muri presidence iza ku rukiko irabwira ati musigeho muramenye Bizimungu ntaje muri gereza byabaye ngombwa ko abacamanza bongera guterana bahindura decision bari bafashe mbere yuko Bizimungu ajya gufatwa baza inzego zibishinzwe ziza kumufata kwahoze mujyane muri gereza bivuga ko yari afite ikintu nakwita nka immunite cyangwa ubudahangarwa bushingiye abaturuka cyangwa ku bushuti afitanye ni bukuru cyangwa ku nzego z'ubutegetsi ni kimwe n'uko uyu munsi wa none wavuga ngo urafunga akabarebe mu gihugu cy'u Rwanda Kagame atabizi ibyo ntibishoboka Bizimungu rero yahimbye amata amaze guhaga amata agira naho akubita ikirahure cy'amata hasi aterekana igendere mu nkotanyi ikirahure yakubise hasi n'imodoka yasize aragenda yambukanye Plito agiye Uganda ati ngiye kwigendera mu nkotanyi nuko akora ibyo ashaka azi ko azaza akabona ubutegetsi bw'igitangaza nk'uko Magayane yabivuze ariko yageze mu Rwanda uko byamugendeye yabarwa n'abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Rwanda singe wahera reka ndekeye aho ngaho ariko igihembo cyera kibonye numva yarazimye uyu Nanga rero nawe wahaze Jean Bosco ko bivuze ntabwo simbashe gusobanukirwa neza uravuze uti
yagomba gufungwa ariko Habyarimana yanga ko afungwa none yahunze iki niba Habyarimana yaranze ko afungwa kandi ubona baramuciraga urubanza rwo gufungwa Habyarimana ati ntimwimufunga undahitamo guhunga uwo muntu ntabwo yagusobanuriye neza ngo umenye impamvu yabatumye ahunga kandi Habyarimana yaravuze ati ntimwumufunge ahubwo iyo si impamvu yo guhunga ibyo byabaye mbere ni amakosa yari yakoze yiwe ku giti cye ariko nk'umuntu wari imbere kwa Habyarimana bahamagaye bavuze ko bamufunze Habyarimana ahamagara ku rukiko ati mumurekure bohereza n'abantu baramurekuye icyo gihe ibyo guhunga no kujya mu nkotanyi igihe cyari kitaragera n'inkotanyi zari zitaratera aho wanyumvishe ukumvise wakomeza rwose yese okay urakoze cyane ibyo rero nagiraga ngo nsobanurire abakurikiye ikiganiro neza ko yurebye no ku mateka yabaye kuri bakanyarengwe uretse ko na bamwe mu ngenemera n'abari abantu bajya bahanura cyane ko babarahanuye bitaraba abo ba magayane na banyirabiyoro n'abandi byo bagiye bavuga ubona ko byabaye yurebye ibyabaye kuri kanyarengwe ukabona purito kuri Bizimungu wari warahimbye aba mu gihugu yikoreye ibyo yishakiye ukareba ku byabaye no kuri bagenzi be uretse ko bamwe bavuye muri gereza abandi bavuye mu buhungiro nka kanyarengwe ukareba ndetse dusubiye inyuma ku byagiye biba nko kuri kaje guhakwa ukareba ku byabaye kuri Rwigara Asinaporo Rwigara atunze imitungo ashaka agira ate mu Rwanda aho umuntu w'umutajiri ukomeye rwose wubashywe mu Rwanda ariko uko byamurangiranye urabizi ari abamurangije sinibo basugarukeho n'inkotanyi yurebye nani kaje guhakwa yashize banki agira ate ariko umunsi wa none ni umwe mu banyarwanda bareba hasi ibyo rero nashatse gutanga urugero ku banyarwanda wenda babaga mu gihugu bahimbye noneho bajya gushaka izindi mpamvu zatuma babona ibirenze ibyo bari bafite uyu nanga rero nawe ntacyaba gitangaje amagambo yatangaje yo kuvuga ko azafata ngo Kinshasa afata n'imindi mijyi myinshi yavuze ariko wa nyuma ni Kinshasa niyo veru ya nyuma nagiraga bamubwire ko na AFDR iri kumwe na RDF bafashe Kinshasa icya mbere cyabaye no kwica Kabila wari uhagarariye AFDR ibyo turabizi LCD byabaye nzi ko ntacyo yagezeho intambara rero iri kuba uyu munsi wa none ibera muri ari hafi ya muri territoire eshatu itarafata na province imwe mu gihe kirenze imyaka ibiri kandi bakabarebe bigamba na ba muganga ko bafashe Congo cyangwa Zaire imyaka amezi 9 sanga yaba ari gukina rumwe rw'abana ari uwo bagiye gaducira umugara akavuga ati umwana yabwiye umubyeyi wiwe ati papa mbona na ubana na mama ariko nanjye reka nzitwarire mama wawe uyu rero nawe nanga ashobora gutekereza muri ubwo buryo bw'uwo mwana ariko mu by'ukuri ndagira ngo mvuge ko nanga ndabona yaragize na mandevu utangiye kuba umweru ntanakuze nanga ntaregeje imyaka 55 ndagira ngo mbabwire ko ibyo avuga cyangwa ibyo avugira hari imbere y'abari abantu ni indoto kuko ntabwo ari ibintu byagombye kuvugwa n'umuntu muzima normal umuntu uzi imikorere y'inkotanyi umuntu uzi amateka y'inkotanyi mu karere umuntu ukurikira kanasoma akumva iby'inkotanyi zitangaza kuri umunsi wa none ntabwo byagombye kuba bivugwa na nanga ahubwo yagombye kuba yicaye hamwe avuga ati twagombye ku igihugu cya Congo twacyubaka gute gusa Congo nayo hari uburangare ifite Congo nibona njya umwira kuri iki kiganiro kuko Congo kugeza ku munsi wa none yagombye ko yaramaze kwemeta manda international zo gufata aba bantu nk'aba bananga n'abangaba bose n'abandi bose biyemeje kurwanya igihugu izo manda zikaba ziriho zigashyirwa no mu bihugu byose muri Interpol igihe bibaye ngombwa bakabafata ariko nabwo bikaba limita kugira batagenda ko igihe cyose baba bagomba gufatwa Congo nayo n'uburangare igira wenda zashaka umunsi dukuri ikiganiro mvuge kuri ibyo bijyanye n'amaliste nabo bafata nabo bashyiraho tubwire abakongomani babyumva babigerageze kuko nzi ko ibiganiro byacu bajya babyumva burya abarundi hari intambwe bateye buri abarundi bashyizeho manda kandi nziza zireba abantu bose bagize uruhare mu gutembagaza ubutegetsi muri 2015 Congo rero yubona isa naho isinziriye nk'abari abatani ba ruberwa ubushize bavuze ko aba muri Amerika ku mpamvu zitazwi guhunga amatora cyangwa ibindi reka ibyo simbitindeho ariko hari abantu benshi nsanga bagombye kujya gukorerwa demanda dare international zigashyikirizwa Interpol bityo abo bantu bagakurikiranwa kubera ibyaha cyane cyane nkananga icyaha cyo kurwanya igihugu iyo biza kuba ari mu Rwanda urebye na buryo
abantu mu Rwanda babitwara nanga yagombye kuba izo banda zifite cyangwa yitwa ko ari umujenosideri cyangwa afite ingengabitekerezo ya genocide reka ibyo migarukeho tugaruke rero kuri nani kuri rya jambo yavugaga ku kiganiro yabwiraga abayoboye ntaho bitandukanye Laurent Nkunda yakoze byinshi kandi Laurent Nkunda ari n'umuntu très éloquent bilingue yavugaga igifaransa n'icyongereza neza nigeze mubona ari kumwe na président Olusegun Obasanjo uraho muri Nigeria yagiye kumureba hari azamushaki barahura agenda n'amakanza kiyikiwe n'abasirikari imbere y'iwe n'intama y'umweru ariko igihe cyarageze busaro rankunda bahehe cyangwa yavuye muri Congo gute ni gute babisobanurira abakongomani negera bamubwire rero nawe nanga murumuna we cyangwa murumuna we ni guverineri mperutse guverineri na papa we namubonye n'abantu babakire bava mu ryango y'abakire ariko yarabirenze yumva ashaka ubukire burenze reka dutegere turebe izakurikiraho nabonaga na se hari ibyavuga ku bijyanye no burya hari ubwo byara abana ukabyara gahini na Abeli reka singe muri detail nyinshi nkunda rero uko yarangiye ni nako bishobora kurangirira uretse uko nkunda yaranafite n'ingufu burya kurusha nanga nanga rero kujyaho no buryo bwo kugyango bahishe ijambo ye mu 23 kubera ryamaze kuba ijambo nyine ry'umuvumo mu karere no kwisi kuvuga mu 23 no kuvuga terroriste criminel nubwo je ndi nabonye Kagame ari kwidefanda muri Jeune Afrique abagabo ntago yitwa abaterroriste none se abantu baba ari gupfa zakishishe n'andi baziriki ahubwo nangaje aje kugira gucungura ibyaha bya bo bantu bo rero baravuga bati reka tuzane ikintu kitwa FC tube twibagije ikitwa M23 none ni bavuga ko duhamira uburenganzira bwacu ntibizi bazavuge ko batakiri ba batutsi ahubwo ko bazanyemo nabandi bo muyandi moko ibitakitwa na M23 byitwa AFC ariko nagira ngo mbwire abakuri iki kiganiro kimwe n'abanyarwanda muri rusange namwe bo mu gatsiko ibyo mukora byose byaravumbuwe niyo mpamvu ndi kubivuga hano nange byaravumbuwe n'abarebye jo bunye muri Conseil de Sécurité n'umuzini inzego no muri Jeune Afrique narebye Kagame jo ndari kuvuga ngo ngo Tshisekedi ngo ubundi ngo ashoboye byose ngo gusagomba kumezira amagambo avuga ngo ndinya ko ngo ashobora kugaba igitero ngo bitewe n'ibyo yavuze ngo ndabizirikana ariko ntinya ko ngushaka kubyuka ngo asanga yakoze ikintu gikomeye aramutinya atinya Tshisekedi kubera yavuze ko yigaruriye abategetsi bo mu karere n'ibihugu n'imiryango ni ukuvuga ko yatsinzwe cyangwa Kagame yarapfuye politikoma Tshisekedi ni uyoboye isi mu rwego rwa politiki niyo mpamvu rero nagombye kuvuga ati uyu mugabo nimba ari umuntu ujijutse cyangwa sivuga ngo ari umuntu ujijutse umuntu wize w'umukomeye w'umukire yagombye kumva ko duhereye kuri ibi tuvuga ntabwo mvuga ibyo nihimbiye ni ibintu biri mu bitangazamakuru byinshi bitandukanye ugomba kubisoma ngo bakuri aho isi ihagaze uyu munsi wa none isi iyoborwa na politiki ntabwo iyoborwa n'amagambo cyane ikinyoma kimwe cyo kuvuga ngo FDLR ngo inyengabitekerezo ntabwo ari byo biyoboye isi na genocide yakorewe abatutsi ntabwo ari iyoboye isi igihe cyabyo cyo kubirisha cyararangiye nanga rero yagombye gushyira mu gaciro akareba akavuga ati isi iragana he cyangwa turajya he reka noneho nsoreze ukantu ka PPRD na Kabila ku bijyanye no abantu babo bari gukora za nange kubyita defection bari kugana ndana bara abateroriste ba M23 nakunze gusaba n'abantu b'aba YouTuber ntimukajye mukoresha ijambo AFC ntari baho mukoreshe RDF 23 ryo jambo ryiza risonga abantu bo mu gatsiko koko yo turikoresheje bahinda imishyitsi bagatigita bakaburiyo bajya kaburiyo bajya kubera twarikoresheje RDF 23 baratigita bazanye ya AFC bazi ko ari kibuye bayiritse ngo tuzarikoreshe ntaryo twakoreshe kandi ntaryo tuzakoresha AFC byo ni ikindi kintu cyabaringa kiri mu kirere nubwo M23 ariko kiye vide nkuko Tshisekedi yabivuze kubijyanye no na PPRD muvandimwe buri wese yatekereza iki kintu kikwa ishyaka rikwa PPRD mu byukuri twibukiranye ko ubwo rwari rugeze mu mahina muri politiki mpuzamahanga Kabila yararebye abazungu baramubwira ati Kabila itonde uriteza ibibazo uravaho nabi cyangwa neza tanga ubutegetsi ubushyikirize bene bo kuko uri umunyamahanga niko bamubwiye amakuru turayafite Kabila yarareba aravuga ati reka turebe umuntu ufite renome ufite amateka bahitekereza kuri Tshisekedi wari wafatanyije na ba Kamere na bari aba Martin Fayulu na bagenzi babo kugira ngo bashake uburyo bakora opposition iri forte baze kurwana na Kabila baze guhangana na Kabila mu masezerano bari bagiranye Tshisekedi abo Kabila abonye ko bikomeye abazungu babwiye ati fais attention nibo bahamagaye babwiye ati Kabila rero fasha
Tshisekedi ariko none Kabila amugerekaho uriya witwa Emmanuel Shadari ndabyibuka Emmanuel Shadari ramazani ibintu nk'ibyo cyangwa Shadari ramazani siniko kandeza amazina ashobora kuba nayiteranije ibyo rero byarakozwe ariko hariho Suzie Emmanuel Shadari Kabila byarakozwe bikorwa none Kabila ziko atekereza ko Tshisekedi ari igikoresho ari umugabo abonye utamenyerewe cyane muri politiki uretse kugira nani ronome ya papa wiwe nyine Etienne Tshisekedi wa Murumba umuntu uzwi muri politiki w'umu rwose ukomeye kuva ku bwa Mobutu noneho we azira aratekereza ati uri umugabo nzamufasha nzamwifashisha kujya mu ubutegetsi imyaka 5 nirangiranye mwake noneho kumutega umutego ashyiraho majorite ya mu badepute muri sena n'imyanya yose y'igihugu ku buryo Tshisekedi ajya ku butegetsi twasekaga twese tuvuga tuti uyu muntu ni umusazi abadepite ni majorite sena ni majorite inzego zose z'ubutegetsi ni majorite uyu abasirikare ni iki azajyaho nta gisirikare afite azayobora igihugu gute abantu twese twageze naho tumwita gisekera mwazi twabivugana naho kuri radio itahuka ariko rero kubera Tshisekedi ari umwana navuga ko ni umwana n'umugabo nange kumwita umwana mbabarire bo kumwana ni operation kubera umugisha yari yifitiye ku rukundo afitiye abakongomani n'imbuta akomora ku mubyeyi we w'umubyeyi Etienne Tshisekedi wa Murumba yaremeye asayi n'uwirotiriye kuri groupe yari arimo aza kwakira ubutegetsi nk'ububonye mu nzira zoroshye ariko agambiriye kugira ngo Kongo isubize beneyo Kongo isubirane ijambo yahoranye kuva kera ubwo yabonaga independence ibe yitwe Kongo ya Patrice Emery ubwo rero Tshisekedi afashe ubutegetsi yakoze ibishoboka byose mu badepite ajyamo ashobora kuganza ajya muri parleroma plutôt muri sena ajya no mu zindi nzego z'ubutegetsi aragenda aragerageza akora reforme mu bucamanza aragenda akora hose aravugurura ashyiramo amavugururwa kandi meza cyane ashimishije agera naho atusha ku nyungu z'intare yitwa Paul Kagame intare ishaje biza gukomera rero nibwo Kagame yavuze ejo bundi ati wa mwana wenda kwereka kubera ziko Tshisekedi ari umwana muri politiki nibwo yaje gukohereza buri abahungu bwe bwitwa MV yise MV Ventura wageze muri Kongo ngo bagiye kurwana rero kugira ngo bakanke Tshisekedi none bamukanze Tshisekedi arabaye atahubwo na Rwanda n'amasezerano nari nasinyanye namwe ya za minere n'inganda zanyu buza za z'ikimutagira amabuye y'agaciro byose ndabikuyeho ndabisibye Kagame biramukomera ati na Rwanda irahagaze byose abikuraho abikuyeho Kagame rero ati umutwe abonye atazabona icyo kurya n'icyo kugurutsa indege ze n'ibyo ashyira mu gifu kiwe n'umuryango we aravuga ati noneho n'abasirikare basigaye ndabohereza muri Kongo nuko yabigenje iragira umujinya ariko uturutse kuki kuko bivugwa n'amakuru ufite bivugwa ko Kabila ntabwo ari umukongomani si umuhungu wa Kabila Pierre amakuru avivuga ukundi cyane ko ari abantu babaye hari ahantu uriya musaza Musinga yari yarahungiye muri iyo miryango hafi aho ngaho nge nabonye n'amafoto ya se wa Kabila utandukanye n'uyu Kabila fotokopi conforme nduva ndayafite nuko ntazanya mu kiganiro ababikenera twaza yabahereza aho rero niho nahera mvuga ko abavuga ko Kabila fils ari umunyarwanda ni correct nge ndabemera cyane ko bavuga n'amazina ye ni Kabila Kanambe wenda se byanzinduye reka ngarukiraho ariko ngaruke kwishyaka rero rya Kabila gitwa PPRD rirashyaka rero kuba abantu bari gukora kujya ku ruhande rwa M23 bishobora kuba ari umujinya w'uko ibyo bavuganye na Tshisekedi bitemeye kuri mwandi imwe bakaba bari gutega bavuga bati ubwo yatunaniye akongera gatorwa kandi akaba amaze gufungura abakongomani amaso bishobora kuduteza ikibazo no gutinda kugira ngo gutinda cyangwa se ntituzigere tugera ku butegetsi reka dushake ni pressio twakora kugira ngo wenda turengere bamwe mu basirikare no duturengere ingufu z'ishyaka ryacu kongere tubone ubutegetsi yatwambuye kuko hari inzego nyinshi batakajemo ubutegetsi cyane ko banze no kwitabira amatora bakavuga bati inzira isigaye yo kugira ngo twongere dusubire mu butegetsi bw'igihugu cya Kongo nuko twajya muri RDF M23 kugira ngo wenda habaye imishyikirano batwinjize mu butegetsi ibyo rero birashoboka uko bagiye kandi bakomeje kugenda nta wababukumira n'uburenganzira bwabo kugenda ariko kujya mu bibi nta n'uburenganzira babamo ntawe n'uwagira undi nama ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo inyungu cyangwa ingaruka zabyo ni izihe
cyangwa se ibizakurikiraho abantu bakomeje kugenda kuri Perezida Kagame ni ibiki yego icyaha mu bijyanye n'imanza z'inshinjabyaha icyaha ni gatozi ku wagikoze ntabwo Kabila yabazwa icyaha cy'umwe mu banyamuryango b'ishyaka ryiwe wakoze wagikoze ku giti cye niwe ubyibarizwa n'umugore nta bibazwa niwe ubyibarizwa no kujya muri RDF n'imbajyayo n'uburenganzira bwe ariko igisigaye umurimo n'uw'inzego z'iperereza ANR Agence Nationale de Renseignement kugira ngo zijye zikurikirana ibyo bibazo zimenye ziti ibi bigenda gute uwabigizemo uruhare zimushyikiriza inzego z'ubutegetsi ejo bundi narabonye barashyizeho irandani moratoire kugira ngo uhamwe n'icyaha gikomeye cyane nk'abakatiwe iby'urupfu bamwerekeza aho ngaho kuko Kongo ubu ngubu yarashavuye ifite ibibazo bikomeye kandi bikeneye nani protection mvuga rero ni nka garde defo ni kira gihano cy'urupfu kuko byagaragaye ko abazayirwa benshi ni ingambanyi mu ngabo za Kongo rero harimo abantu benshi bakorera Kagame bagiye binjira muri brassage na mixage hari abakoze defection bavamo hari abakirimo hari n'abategetsi ba politiki nabo b'ingambanyi bakirimo ibyo byose bikenewe rero yuko abanyekongo bishunguramo urukumbi kugira ngo bashobore kugumana koko abanyapolitiki nka perezida babene gihugu n'abasirikare babene gihugu barahiriye kuzarwanira igihugu batarahiriye kurya ruswa no kugira izindi manipulation zindi zo ku ruhande ndagira rero ndatinze cyane ngo mvuge ko mu byukuri abagenda ni bagende ariko ikiriho nuko baribeshya barajya mu nzira itariyo kuko mpereye ku byavugiwe mu kanama karona gashinzwe n'umutekano ku isi ni urwego rukuru mpereye ibivugirwa no nyine no muroni muri rusange mpereye ku byavuzwe na Union Africaine yo guha SADC ubufasha d'abord ibyavugiwe muri ONU byo guha SADC ubufasha ibyavugiwe mu kanama ka Union Africaine yo guha SADC ubufasha mpereye mu byavugiwe muri SADC ejo bundi mu nama yabaye yo guhereza SADC no kuyiramforosa ububasha bwa politiki n'ubwa gisirikare nsanga Kagame ntahantu yabahagaze ku buryo yarwana na Loni ibindi byo no gufitira abagenda ni kimwe na kwa kunda abantu nabo bajya bava mu gihugu nka Kigali n'ahandi akavuga ngo agiye gushakira ubuzima kwa Satani ngo arajya gushakira umutugo kwa Satani se ni hehe wafashe inzira nimba bikurane ugafashe isuku gahinga ubutaka ntibukibaho byanze ushaka n'akandi kantu wakora ufata n'ipakita ukayicuruza nimba ntosi yo gucuruza kurimo nimba uri warize ukaba warize ibintu runaka shaka umushinga ukora ushobora no guhinga imboga ushobora no korora ingurube ushobora no korora inkoko cyangwa inkwavu ushobora no guhinga imboga ukaba ati ndayanze icuruza warize nta gitangaje kirimo ikigezi ni ukubona ikikubeshaho ibindi rero byo simbe nka wa munyarwanda wavuze ngo umurimo no guhinga ibindi ni amahirwe nuko icyo gihe hari umurimo wo guhinga ariwo washobokaga ku bantu bose ntabwo yavuze nabi uwo munsi wano ibyo ntiwabivuga ariko ndashaka kuvuga ko umurimo muri Kongo ntabwo ari ukujya muri RDF yo mu Ventura y'abateroriste ahubwo umurimo ni ugufatanya n'abandi bakubaka igihugu nanjye kuvuga ngo tukubaka igihugu ariko nanjye sinakwireka nanjye mu bantu bagomba mba numva kimwe no kuri izi radiyo ibitekerezo utanga ni ibyo kugira ngo dufatikanye n'abandi twubake umutekano wo mu karere twubake politiki nziza yo mu karere ishobora kugira akamaro abagatuye abanyarwanda bakongomana abarundi n'abandi muri rusange kugira ngo tuzagire n'isi nziza bwana Serge murakoze urakoze cyane Jean Bosco Ngarama ku bisano byiza ndakeka inkuru twadufite zirangiye rero hasigaye wenda nk'udukwe tubiri duto cyane ku bari babonye wenda murabona Kagame ateganyijwe kuza New York azahagera mu nama tariki ya mbere na tariki ya kabiri ni muri cya gikorwa cya Global Citizen nk'uko mubizi itegura ibikorwa bitandukanye iyo foto niyo muyibuka hano yari yagiye muri Afrique du Sud muri festival ya Global Citizen icyo gihe ariko nk'uko ibinyamakuru bya byanditse byinshi Kagame azitabira inama yo kurwanya ubukene izabera New York ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu kugera ku itariki ya kabiri insanganyamatsiko zizaba ari ukugira ngo baganire kurandura ubukene bumaze kuba karande byahise binyibutsa ari nabyo ngo twaganiraga mu kanya kashize ko nibwo twaganiraga mu kanya kashize ko Kagame yaranduye ubukene mu Rwanda inama rero mpuzamahanga nyine ya Global Citizen niyo izitegura ibirimo abantu batandukanye bashaka gushyira hamwe nyine kugira ngo barebere hamwe no gushaka fundraising gukusanya inkunga zijya kurwanya ubukene hirya no hino
ariko Kagame urabwira ati mfite formule ku Rwanda ubukene twaraburanduye nta nta kibazo kimibereho ubwo ni tariki ya mbere tariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatanu ubwo nyine azaba ari muri iki gikorwa cya Global Citizen in New York muri Amerika muri Mozambique bato itegeko ryo guhererekanya abanyabyaha twari twanabivuze mu minsi yashize niba nibuka oya ntabwo nari navuze ubwo nari navuze kuri gahunda y'ingabo za SADC ziri muri Mozambique zigiye gukinga imiryango nari mbibabwiye mwabibonye ko byabyutse bikwirakwizwa hirya no hino Mozambique rero itegeko ryo guhana abanyabyaha n'u Rwanda ntabwo rikomeje kuvugwaho rumwe ariko ryatambutse abanyarwanda rero bari muri Mozambique rwose babwira ni pole bavuga bati Serge mwicanyi tuzamukizwa n'iki reka twumve iyi reportage ya BBC Mozambique yemeje amasezerano yo guhana bakurikiranwa n'amategeko hagati y'u Rwanda na Mozambique kabane nubwo ari impungenge ko bishobora gukoreshwa mu kwibasira abanenga perezida w'u Rwanda abadepite batavuga rumwe na guverinoma muri Mozambique batoye ibanga kwemeza aya masezerano bavuga ko ashobora guhinzira ihutezwa rishingiye kuri politiki urugaga rw'abanyamategeko muri Mozambique narwo rwagaragaje izi impungenge yetse bo mu Rwanda barezwe kwibasira no guhiga abanenga leta mu bihugu byinshi byo muri Afurika birimo na Mozambique Rwanda rurabihakana ibihugu byinshi ibihugu byombi nako bifitanye umubano wa hafi ndetse n'ingabo z'u Rwanda zikaba zaragabweyo mu gufasha guhashya abarwanyi ba Kiyisilamu abanyarwanda benshi bahunze mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane batuye muri Mozambique uyu mugore mubona rero Helen ni minisitiri wa justice amaze iminsi yumvikanye nyine ashimangira yuko leta ya Kagame ikora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ku butaka bwa Mozambique urumva rero minisitiri wa justice w'ubutabera minisitiri w'ubutabera yashimangira ko ari ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ziriya mpfu zimaze iminsi zibera hariya muri Mozambique bazigarutseho abantu bicwa bagirirwa nabi muri Mozambique kuva FPR yagera hariya afi kuva FPR yajya ku butegetsi abantu bo mu Mozambique bamaze kwicirwa ni benshi yabigarutseho minisitiri rero Lene niwe wavuze ku kibazo cy'uko leta y'u Rwanda ikomeza kujya gutoteza no kwica hariya muri Mozambique karagaciyemo bwo iyi nkuru nta kindi nayivugaho kereka niba ari igitekerezo ushaka kuyitangaho Jean Bosco hari icyo ushaka kuyivugaho mbere ko dutandukana bo ikintu nashaka kuyivugaho kuri ibyo mvuze ku nama ya New York Kagame azazamo nsanga njyewe amanama atandukanye Kagame ajyamo nta gishyashya bazaniye abanyarwanda cyangwa abanyamahanga mpereye nko kuri Rwanda Day irutse kubera hano Washington DC na bya yindi breakfast prayer yo yajemo ibibazo banamwangira ariko ngiye nko kuri Rwanda Day bakavuga ati ibihumbi bitandatu byayijemo usanga muri rusange ari abanyamasisi n'abanyamurenge bayigiyemo cyane ndavuga abanyamasisi bari abahungiye mu Rwanda bari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu gace ntuyemo bakodesheje amamodoka bose baragiye bamwe baje banarira bati ntitwamubonye abo rero Kagame wenda baramubeshya bamubeshya yuko bamuyoborera neza nawe akababeshya yuko nyine ari umuperezida no kukuganiraho kuko ari ukomeje kubajyayo burya Rwanda Day 90% ntabwo bari abanyarwanda ibyo byo ndakeka abantu batabizi ni abanyamahanga n'abakongomani barabatwara abanyakenya umunyafurika wese baramutwara erega iyo babwiye bati hari ibyo kurya no kunywa kandi basaba buri munyarwanda gutumira abandi banyamahanga so ntabwo Rwanda Day burya 90% ntabwo ari abanyarwanda ni abantu bose bashobora kuza kuzuza kiriya cyumba bose bajyanayo cyo nagira ngo cyumvikane nagiraga ngo nkongere hose rije uko Kigali buri igira ibinyoma byinshi babeshyesha abantu by'iterabwoba yego leta nyine bari leta kubera ibifite n'ubushobozi ndavuga lemoye abanyeshuri bafite buruse za guverinoma y'u Rwanda bose biga hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barahambirijwe bose bajyana muri hoteli hari Washington DC abo bajyanywe mu nama abo banyamasisi barababonye restoration barabaga mu nkambi zo mu Rwanda abo banyamurenge n'abo banyamahanga bandi wavuze Kagame rero yagezeyo wenda ashobora kuba bizi rwanda ati n'abanyarwanda n'ibindi ariko nawe ubwo ashobora kuba biyiza akavuga ati reka nereke abandwanya cyangwa nereke Amerika kuko hari abantu bashyigikiye ariko mu by'ukuri barabeshya nta banyarwanda bava mu Rwanda bashobora kubona bategera indege ibihumbi bitandatu ngo baje mu gihugu mu gihe inzara n'ubukungu buri kuvuza ubu mu gihugu cy'u Rwanda ntibishoboka ayo ni amakuru mfite nzi mpagazeho abaparitisipa
benshi bashoboka bayigiyemo ndabazi ibyo rero ajya ni ntabwo ari Rwanda Day tuyita Kagame Day ageza yikorera ibyo ashatse wenda natwe ubutaha azadutumire tunajyeyo ariko njyewe antumiye najya ariko bakemera ko mbaza ibibazo kandi ibyo bibazo bigatambuka ku maradiyo mpuzamahanga bakemera ko afata babitangazwa njye bantumiye najyayo n'ibyo kundumira bavuga ngo ibindi njyewe ntabwo ndi umukozi cyangwa ndi umugaragu wa Leta y'u Rwanda icyo nageraga ngo rero kindi mvugeho ni kubijyanye aho ntabwo numvise neza point yawe bagutumiye wajyayo ariko hari abandi bajyayo nabo bavuga ngo ni umwanya mwiza kumubaza bakagera niho babaye ijambo ibyo byo barahari bagiye bava mu hano hanze muri diaspora bavuga bati icyari kinyanye no kugira ngo ngiye mwibaze kandi bice kuri mikro babibone ariko ntabwo baguye ijambo bataguteguye ibyo turabizi ngenzi ko bitari kuri gahunda ntabwo najyayo icyo naba ngiye yo gukora ni ukubaza ibibazo nk'ibi bikomereye abanyarwanda nicyo cyanyana muri Rwanda Day kandi bya bindi bikakaye apana ibibazo byo gusiga amavuta ntabwo ari byo sindi Pierre Damien Umurenyonda yakuvuga nk'ibyo yavuze ko numvise asa n'uwasaze ntabwo ari byo byanjyana njye najyana kubaza ibibazo bifitiye inyungu n'akamaro abanyarwanda reka nkomeze ku kantu ka nyuma nagira gahunsubirizo kuko ndabona twafashe akanya ku bijyanye na Mozambique wavuze n'ibijyanye no gusinya amasezerano guhererekanya abanyabyaha n'ibyavuzwe na Minisitiri w'Ubutabera wenda Minisitiri w'Ubutabera nari maze iminsi narabonye ku kantu ariko sinakurikiranye neza uwo mudamu ariko icyo navuga ku bijyanye n'amasezerano nkunze mu biganiro nagiye nkora ku maradiyo atandukanye nkunze kugaruka ku bijyanye n'amasezerano Leta y'u Rwanda ikorana n'ibihugu cyane cyane mu guhererekanya abanyabyaha aya masezerano rero nubwo Leta y'u Rwanda ivuga ko iyakora itekereza cyangwa yibeshya yuko iri gushaka gufata abantu bari muri ibyo bihugu cyane ko twabonye ibiganiro kabarebe yagiye atanga babashwe nuko ngo abana b'abanyarwanda bitabanyira Habimana n'abandi ngo ari busanga batsinze ibizami ngo abari mu butunzi za ekonomi n'ibindi gusanga aribo ngo ari abanyarwanda bikaba bimubabaje bikiyongeraho kuba ejo bundi hari n'umunyarwanda uherutse kwicwa muri Zambia w'umumiliyaridere w'umukire uvukana n'undi witwa Karimangingo Revocate Karimangingo nawe yararashwe mukuru wiwe niwe wishwe ejo bundi yari umucuruzi ukomeye abo nabyo bikaba bishinjwa Leta ya Kigali ko nta wundi ubiri inyuma uretse ibyo ngibyo kandi bishinjwa ubutegetsi bw'u Rwanda binemezwa n'uyu Minisitiri w'Ubutabera umuminisitiri w'ubwo ni uwo gushimirwa ni umuntu mwiza cyane ureba imbere Zambia yo yamaze kugikemura twabonye umuvugizi wa perezida ibyo yavuze za interview ziwe ni ibintu byiza cyane nyuma cyane nyuma haza kubaho ikibazo cy'ibyatangajwe amagambo y'urukozasoni yatangajwe na Rugira Amande Leta ya Zambia kubi byamaganira kuri shinja na ubutegetsi bwa Leta y'u Rwanda kwivanga mu butegetsi bwa Zambia no gushaka kubangamira impunzi ibyo muri Zambia ni clear noneho ngarutse kujya muri Mozambique nayo mategeko wenda nayo amasezerano bagenda bagirana n'ibihugu mbona mu Rwanda buriya bijya bintangaza buri cyumweru ngo basinya amasezerano n'igihugu runaka buri cyumweru amasezerano n'igihugu kino ariko ndibaza ntese mu Rwanda ho babaho bakora iki ese guverinoma cya presidence ibereyeho kwirirwa isinya n'amasezerano n'abantu bazamfasha wowe ukora iki wagombye kuri gukora ahubwo ukabwira isi nawe ukavuga ati twagi abaturage twabakorera iki wowe kuri gukora nani imihigo cyangwa uvuga uti ndishimira ko abaturage nabakuye nta muturage ukigira ikibazo cy'amazi bose bafite amazi meza habu muri nyara byandika mu gihe mu museke banditse ko muri Rusizi ijerekani ari 500 by'amazi aho abanyarwanda bose bafite amazi meza habu remye akabyanika muri za Kamonyi n'ahandi mu gihugu no mu giturage ijerekani y'amazi ari amafaranga 30 ukagira ngo Leta yaje gucuruza abaturage kandi ikabitereka abaturage bibereye mu byabo byo nabisobanuye abaturage bari komeje kwinywera amazi yabo noneho ngiri kuri ibi rero najyaga mbwira abakurikiye ikiganiro uko yego bibangamiye mu by'ukuri ubwisanzure bw'impunzi zahungiye muri Mozambique kubera abasirikare bahungiyeyo ariko njye avuga nti yaba Leta y'u Rwanda yari ikoze n'amasezerano n'ibihugu byinshi ku isi ajyanye no guhererekanya abo bantu b'abanyabyaha cyane ko nzi neza ko ibi bari gusinya ya masezerano bari gukora burya hari igihe ntatega umutego ukamushibukana cyangwa ukawutega akaba ariwo uzarandura mu gihe kiri imbere aya masezerano bari gusinya mu bihugu byinshi bamaze iminsi basinya nduba muri za Zimbabwe cyangwa n'ibindi bihugu nk'ibyo cya Zambia hari kindi bayasinyanye ni ibihugu byinshi bamaze kubikora ubona ko aribyo bashyizemo ingufu ndagira aho mbabwire ngo yaba bari bayasinyanye n'ibihugu duturanye ahubwo bashyire kuri Congo Uganda Uburundi na Tanzania kuko mu gihe cyose kubera ibyaha byakozwe n'abantu ba FPR bakaba batarigeze babikurikiranwaho igihe kiregereje kandi iminsi yabo irabaze ku ntoki
ndagira ngo mbabwire ko aya masezerano bari gusinya ari azafakoreshwa mu kugira ngo tubagarure mu gihugu baze kuburanishwa bagaruka baza gusubiza ibyo bakoze cyane ko batazabona aho bihisha burya iyo bari gushinja nka za 94 n'ibindi nta YouTube na internet ntaki ariko umunsi barone biragoye kugira ngo bihisha ariko aya masezerano nka bya bindi bavuga ry'ideni igihugu cyafashe ideni igihugu gifashe ideni guverinoma igiyeho byanze bikunzira byishyura igihugu gifatiye ibihano na ONU cyangwa sanction leta yindi igiyeho byanze bikunze bikomeza kwa kundi kuzageza igihe babigobotore ni nka kuri akongo bari barebuje kugura intwaro kandi barabifatiye kwa kabiro ibi rero nabyo bya masezerano ndagira mbabwire ko yego ni ikibazo ku mutekano w'impunzi z'abanyarwanda ziri hanze ariko cyabe igisubizo mu gihe uyu munsi ndi kuvuga ejo mu gitondo buri abategetsi bo mu Rwanda buvuyeho abantu bagira amahoro ayo yakwifashishwa kugira ngo tugarure ibyacu n'abanyabyaha baduhuze murakoze akoze cyane Jean Bosco Ngarama munyemere rero mwese twari turi kumwe dusoreza aha ngaha kuri uyu mugoroba tuzakomeze mu biganiro byacu ejo tumaze umwanya uhagije ndakeka bihagije kuri uyu mugoroba so Jean Bosco nagira ngo ngushimire niba batanga ubutumwa busoza wasinzira ko twabanye tukajya kuryama no kuruhuka tuzakomeza gahunda zacu ejo noneho tube twabona umwanya wo gukomeza kuvuga ku bindi ufite igitekerezo cy'ifuzo cyangwa inkuru twazaganira bifuza ko tugushakiraho amakuru wanyandikira kuri WhatsApp ni 202-259-6674 cyangwa ugakora komantere ihariye ku biganiro cyangwa ugaca kuri Facebook yanjye Serge Ndayizeye kuri X Serge Ndayizeye ahantu hose mboneka ukambwira ati inkuru wayidushakira cyangwa wayitohozaho cyane cyane biri mu nyungu zanyu so mwakoze cyane Jean Bosco amasaha 30 yo gusezera ko twabanye murakoze cyane Rwana Serge kandi turashimira abadukurikiye mbifurije abanyarwanda bose muri rusange kugira ibihe byiza murakoze urakoze cyane Jean Bosco Ngarama ngushimire cyane Claude Mayombo Serge abanyarwanda bari mu Rwanda bari muri gereza no kugurishwa ibibera mu Rwanda n'abanyarwanda ba barambiye ngo Kagame ariko FPL inkotanyi babategeka ugaruka ntabwo ndimo sakirwa message yawe nzazigaruka hejo Theoneste ndayizeye Imana ikurinde nawe Claude Mayombo Imana ikurinde mwese twabanye wa Mungu wakoze cyane mundareba abantu turi kumwanga hatugiteho pista nubwo nabonye uzavuga ngo iki ngo kubaha Kagame ntabwo nzi icyo yarabikomojeho Spiye Kondo wakoze cyane Dunia Bahati komera cyane ijwi ry'abatavuga mukomere cyane Lagaga komera nawe rwose twabanye Sylvain komera kandi uri muri zone rouge wihangana aho ngaho turabazirikana buri gihe Irage TV mwakoze kubana natwe Bolingo Safari mwakoze Kayitare mwakoze mwese twabanye rero munyemerere dusoreza nka kuri mugoroba tuzakomeze mu biganiro byacu ejo aho ndi bubakomeze bashakira andi makuru atandukanye ijoro ryiza kubagiye kuryama umunsi mwe kumwe kubyuka mwese turabakunda.